buri ugiye kubana n'umuntu mukananiranwa ntagumananwa kubera ko haje amafaranga cyangwa ataje ahubwo ni kamerezanye ziba zatumye mutumvikana ndetse ntimwumvikane no kuri ya mafaranga niyo mpamvu umubyeyi mwiza umubyeyi usobanutse yita umwana w'izina ryiza what you see is what you get iyo tubwira abantu ngo ubuzima bakuriyemo buragoye cyangwa se ngo ibikomere bagize ntabwo baba byumva kuko ibi ni ibintu umuntu aba afite ariko ntabwo mbuza gutambuka neza umva sha ukiga no kugenda nk'abanyampinga bigakunda ariko ntumenye burya ko ufite ikibazo muri wowe kuko ntabwo bikurya ku mubiri ntabwo bituma udatambuka ntibituma ugenda nabi ntibituma uribwa umutwe ugera kuba wagenda nabi no kuribwa umutwe byageze kuri faze za nyuma ariko ubundi gukura mu muryango urimo ababyeyi wenda umwe cyangwa se nubwo abari na bombi akaba afite uburwayi budakira ni ukuvuga ngo ibikomere tuvana muri buriya buzima buduhitishamo nabi muri biriya bintu byose twavuze ibyinshi byinshi hafi ya byose bikwambura kwigirira icyizere ku buryo nugera no mu rugo rwawe uri buze kuza kwitakariza icyo cyizere cyane rwose ariko wibuke ko wamaze guhitamo nabi yego none se niba wahisemo wenda ni ukuvuga ngo hari abantu benshi bafite bari ku divorce uyu munsi barayishakanye ibi bikomere urimo kuvuga wowe hari ahantu ugeze ubibona mu rugo ibi byiza cyane kuri mwese budukurikiye mwese mukurikira Hoze TV show amahoro y'Imana kuri mwe mbifurije kugira ibihe byiza muri gahunda zose murimo zitandukanye njye nitwa Hoze Nishimwe nimba ari bwo bwa mbere umbonye nimba ari bwo bwa mbere uje kuri Hoze TV show tuguhaye ikaze uyu munsi nk'uko bisanzwe mu biganiro byacu bya buri munsi tuba dufite umuntu tuba turi buganire tuganira ku ngingo zitandukanye ariko zijyanye n'umuryango ndi kumwe n'umumama w'inshuti yanjye tumaze kuganira ibiganiro byinshi wabaye umusango kuri Hoze TV show yego uko mpita nkwakira koko nk'umusango nanjye hari abantu basanzwe bambona hano ariko ntabwo abantu bose baba barambonye kuko ntabwo ngende icyamamare nanjye hari ababa bambonye bwa mbere kandi ari wanjye kandi uri icyamamare kandi ari wanjye ari mu rugo rwanjye nitwa Gisele Kanyana y'Impaye ubu ngubu ikintu nsigaye ntinda nkora ubujyanama ku bashakanye abitegura kurushinga mbese abafite ibibazo bijyanye n'umuryango imibanire myiza imibonano mpuzabitsina uburere bw'abana ibyo nibyo ntindamo ngira ngo wenda bamaze kubimenya ariko n'utari ubizi ubu ngubu barabimenye ni muri Family Pillars niho tubikorera icyo nicyo kigo nyine nkorera yego twishimiye cyane kukwakira Kanya urakoze cyane mba mbizi ngewe mba nishimye abantu badukurikira bamaze gukurikira nk'ibiganiro dukorana barabimenye iyo ngiye kukwakira mba nishimye kuko mba nzi ndabizi kuri umuhanga Kanya buri munsi simbikubwira kandi nabikubwira mu kiganiro sibyo Kanya ni umuhanga pe nyine ni umugore mwiza batega amatwi ukunguka ukagira ikintu ukuramo waba uri mu rugo ndetse waba utarantageramo rero mba numva nifuza ko nyine bakagombye kubyumva ari benshi by'umwihariko abakobwa bagiye kurushinga n'abasore n'abamama bari mu rugo kuko hari igihe usanga ibintu birimo biragucangira mu rugo kandi wenda bitanakagombye kugucanga sibyo kubera ko twebwe nk'abanyarwanda urumva kuko turi abanyarwanda niba umuntu abazi niba ushobora gupfa kuvuga uti abanyarwanda tumeze gutya ntabwo tumenyereye kuvuga ibibazo dufite kandi nubwo bitari byitwa n'ibibazo n'akana kariko kose mu mvura gushidikanyaho ntabwo ukavuga tumeze nk'abantu biyemera duhisha mu nda tumeze nk'abantu biyemera tumeze nk'abantu bumva wenda tudashaka ko bamenya ko twaba abanyantege nke twumva dushoboye ibintu byose ubundi ugahura n'ikibazo koko kagatangira ari akantu gato nyine uri gushidikanyaho ugashiduka cyabaye ikibazo n'ingaruka zacyo zikaza umva bikagucanga pe waranze kuvuga kandi mugenzi wawe ari akantu koroshye cyane yahita kubwiza umunwa ati bigenze gutya ngo nyine ngo nta wihuta nk'uwayobye mureke turwanye akavuduko si ngombwa wenda ngo ubibwire buri muntu wese ariko basi uhitemo umuntu ushaka kugisha inama ku kintu runaka ni ukuri hari igihe uzareba ngiye bijya bimba ukaba wari ukeneye umuntu ukubwira nk'ijambo rimwe gusa kugira ngo icyo kintu gihite kijya mu nzira nk'uko wagombye kubikora rero ntawubabwiye ngo babinjajwe ariko nanone kuko nanone no kubinjajwe ni akaga oya kubinjajwe ntabwo ari byiza ugomba no gufata umwanya wenda ugatekereza ku bintu uri gukora kugira ngo ushake igisubizo si ngombwa akantu kose uzajya uhita ubaza ariko nanone aho kugira ngo ibintu ujye kwitwa ikibazo ubeho nk'umuntu wenda ufite ubumuga
udakora ibintu neza byaranze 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 kandi hari abandi babizi nuko yari bumenyi bwibanze ku wundi muntu ari ikintu uzi cyoroshye noneho kabaho cyaragucanze cyarabaye ikibazo noneho ubwo niba uri nk'umukobwa ugasanga ngo mu rukundo byaranze abantu bose duhora duhura ngo n'abantu bameze gutya na gutya cyangwa se ngo wabuze umugabo urumva ngo nabuze umugabo nabuze umugabo ukamara imyaka ingahe wabuze umugabo uracecetse yego kandi wasanga ubimbwiye habaye na musaza wanjye mfite cyangwa hari umutipe nawe uzi umwana umwiza avuga uti uyu muntu rwose nkaba nabahuza cyangwa se nkakugira inama nkavuga indi rero uzabigenze gutya ugerageze n'iki ngiki ugagumana ibibazo byawe abana barakunaniye uwo mubana yarakunaniye kandi abandi shaho n'akantu barenze kera karakabazo na wenda barigeze guhura nako ariko bakaba barabonye uburyo bwiza bwo kugacusa neza neza akaba ari akantu kazwi n'abantu benshi uko kakorwa ukanga kubaza rero nyine ibibazo bikaba byinshi okay nimero akanya nihoraho Horaho hehe horaho yeko buri gihe baravuga ngo wanze kwishyiraho ngo nanze kwishyiraho kuze bamwumva mana we bamwari muzi ku byacangiye kugikoka mana we hari umukecuru wajya kuvuga ngo iyo wari uzi icyonzi bari kuba babizi neza baramutse bazi uwo muntu baba barimo bavuga neza hano babyaramucaga nimero ya kanyana nyishyira kuri kino ku kiganiro tuba twakoranye ku buryo mugomba kumushaka mukamwihamagara ariko n'ubungubu turi bwongere tuyivuge kanya tuyihereho no kuyivuga mbere batazi ibyo tugiye kuvuga nta kintu bayimaze ariko reka ngusetse uzi ko hari abantu bajya bansaba nimero z'umuntu wavuze ikiganiro tugitangira ikiganiro agahita avuga nimero ye abantu hagati banyandikira waduha nimero kandi abakuse uyu muntu buracya kiganiro cyumvise no gusaba nimero gusa nuko urumva iyo utarumva iyo utaramenye icyo umuntu agiye kuvuga ntabwo uba wumva impamvu zo kumuhamagara rero kuyivuga mbere nyine nta kintu biba bimubwiye kinini ariko mu by'ukuri n'ubundi uwaba wumvisha amazina yanjye ashakishije nimero yanjye ntabwo yayibura ariko kuyivuga mbere n'ubundi naje gusanga batayumva kereka iyo tumaze kumenya ibyo bagiye kwishakira wa muganga wenda tukaganira akaza kuvuga ati kano kandumva nanjye nkeneye kagira icyo akambwiraho akabona kumpamagara ugahita akenera nimero ugasubira inyuma nyine akareba ko wayanditse akayibura nuko tukumirwa bugacya tukayibona ariko nyine ushatse family pillars kuri YouTube cyangwa se kuri Twitter n'ahandi watwandikira cyangwa se ukareba kanyana ugiye no kuri family pillars dufite channel yitwa family pillars wabonaho nimero yanjye ntabwo wayibura hanyuma nyine wenda ukaba wampamagara ukaba wanyandikira tukavugana yego okay hanyuma rero kanyana tudatinze wenda byo byari mu gutangira kugira ngo abantu babashe no kutumenya bamenye neza kanyana tujye kuganira uwo ari we ni umumama mwiza w'umuhanga unatera blog nk'uku nguku ariko umuhanga ni umuhanga pe ndabizi neza ko umuntu uri gukurikira ikiganiro tuba turi bugirane hari ikintu bari buze kuza gukuramo ikintu tugiye kuganiraho uyu munsi muri iyi minsi turimo turabona inkuru zicicikana impande n'impande yewe hari ziza kuri YouTube hari ziza mu buzima busanzwe hari ziza mu butuzi mu nshuti mu bavandimwe za buri mwanya mbese ni inkuru zisigaye zihora mu matwi y'abantu isenyuka ry'imiryango isenyuka ry'imiryango buri munsi turumva ngo nyine zasenyutse rimwe na rimwe ukarara n'ikintu cyatumye abantu basenya wowe nk'umuntu urimo kureba ukagishaka wenda ukumva ntago ukumva nyine ntago mbese abantu bose bisigaye byarajagwe apana bose abenshi kuko hari abantu bameze neza mu ngo zabo mu by'ukuri ubona impamvu irimo iratuma izi ngo zirimo ziragenda zisenyuka bya hato na hato bimwe tukabyumva muri social media ibindi tukabibona mu buzima bwacu bwa buri munsi ni izi mpamvu dutekereza yuko ari izo cyangwa se hari izindi zihishe swati hari ibyo tuzi twumva wenda buri munsi umugore n'umugabo bacanye inyuma barwanye bakubitanye bagize gute mu by'ukuri izi nizo mpamvu ziri gutuma izo ngo zacu zisenyuka cyangwa hari ibindi bintu biri behind tutazi mu by'ukuri no kumenya impamvu abantu batandukanye biragoye kubera ko nibyo batubwira burya niba ari nk'ibintu nka bitanu bahitamo nka tubiri bavuga ni ukuri kugira ngo uzabone umuntu uzakubwiza ukuri ngo twapfuye iki biragoye abenshi barabibeshya bakavuga ibivugika bakavuga ibyo bumva bavuga nyine byari bivugire mu bantu wenda bakumva birakomeye ibyo bivugire mu bantu wenda bakabona ko koko byari bikwiye ko batandukana
cyangwa se ibyo yavuga bakumva ko ari ibintu bisanzwe koko ariko hari ibindi biba by'indani abantu baba baragiye bakorerana agatinya kubivuga akavuga ati no bino byo mbivuze byaba ari ishyano akabitinya agatinya kubivuga ariko nubwo yemeze gutyo nta nubwo ibintu bituma abantu batandukana biba ari bimwe nubwo tuzi wenda turabizi ko imikoreshereze y'amafaranga mu by'ukuri itandukanya abantu imikoreshereze y'amafaranga mibi itandukanya abantu icyo nyine nta nubwo twabihakana hanyuma gucana inyuma bitandukanya abantu n'ibindi bibazo bitandukanye nyine abantu bashobora kuvuga bati aransuzugura yanga umuryango wanjye arankubita ihohoterwa nyine yarankubiza abagore mu rugo yazana n'abagore mu rugo amuza kunkeke yataye urugo ntabwo ahaha ibyo ni ibintu tuzi yewe rwose ugiye no kureba mu mategeko wasanga bene nk'ibyo ngibyo binemewe ku buryo iyo bivuze batandukanya babemera nyine gutandukana ariko hari n'abatandukana atari ibyo byabaye niyo mpamvu bintangaza iyo mbonye umuntu avuga ngo ariko nkawe ngo mwaratandukanye ngo umugabo yagukubise akaba oya akubaza nyine gutyo n'agasuzuguro yaragukubise oya arahaha se arahaha arakwambika aranyambika yishyurira abana amafaranga y'ishuri arabishyurira yego baba ubwo ugiye he ariko abagore b'ubu ngo bariko ye urumva bagahita bagucira urubanza nyine hari ibintu nyine dusa nk'aho twashyizeho bikomeye bikomeye ku buryo niba umuntu abaye abikora wakabaye uguma aho ngaho ukihangana ukaguma mu rugo ukubaka rero hari ibindi biba birengagiza kuko ntabwo biri aribyo byubaka ubwabyo hubaka wowe mvuga iki se bya bindi bikura za ndangagaciro zawe za karakteri za ndangagaciro zawe ya myitwarire yawe za kamere zawe buri ugiye kubona n'umuntu mukananiranwa ntabwo umananirwa kubera ko haje amafaranga cyangwa ataje ahubwo ni kamere zanyu ziba zatumye mutumvikana ndetse ntimwumvikane no kuri ya mafaranga ni za kamere ziba zatumye wenda umugore yiye mu mugabo hanyuma umugabo akajya kumuca inyuma ubwo nyine hari kamere hari indi myitwarire hari ukundi kuntu umuntu ameze mu marangamutima biri gutuma akora bya bindi bisa n'ibikomeye twebwe twemera ariko burya si ibyo bikomeye ibikomeye ni utwo ngutwo twita nyine utwo dutoya reba ni nk'igiti reba tuvugenda nko mu rugo wanyu hari igiti cya avoka avoka zikaba ziri hejuru umuyaga wahuha zikajya zigwa zikanduza imbuga we mukumva siteresi yabishe noneho mukavuga ngo ziriya avoka zose zihora zihanuka reka tuzitemeho dutemeho nyine amavuka yose muyahanure mukazihanura mukavuga ati ntabwo zongera guhanuka ariko burya mukemuye ikibazo nabi kuko ikibazo ntabwo ari ziriya mbuto zihanuka yewe na biriya bibabi ntabwo ari byo wenda ngo nimuratema amashami nyine ngo ntabwo bizongera guhanuka imizi iracyahari n'imizima igiti kizongera gishibuke byongere bize nyuma y'umwaka umwe cyangwa ibiri avoka ziba zongeye ziri guhanuka nabyo biba bizaba byongeye biri guhanuka nubwo mwakase amashami ni ukuvuga ngo mwahanuye imbuto avoka nyine nk'urubuto mutema n'amashami kugira ngo nibaye bitazahanuka ariko imizi ntimwayirandura nyuma y'umwaka umwe cyangwa ibiri nyuma y'uko imvura iguye neza byagenze neza muzamwongeye muri gutema muzamwongeye murimo no gutoragura ibyo ntabwo birangira ibyo byose byo mu rugo bitajya birangira noneho hari igihe rero yavuka yajyaga hanuka ikanduza imbuga ukumva marababaye hari igihe izahanuka ikugweho kumena umutwe uciye munsi aho ngaho ikumena umutwe haza havutse ikindi kibazo kitari ukwanduza imbuga ahubwo noneho haje n'impanuka ikibazo cy'ubuzima bwawe urumva niyo mpamvu mu rugo nyine bitangira mutari kumvikana kuri kariya kantu ntabwo ndagera kuri ibyo bintu bya kamere mutari kumvikana kuri kariya kantu kuko mutari kumvikana kumva nta nubwo akiri umugabo wawe kumva nta nubwo akiri umugore wawe kumva ni umuntu usanzwe ko akunda mubona kukumva wawe kumva uranezerewe yihuye impande ushinzwe kwambaye uno muntu kumva anezerewe araje aratashye kumva anezerewe bigera ngo bikamera nk'aho ubonye umuntu wari uri mu nzira none ubonye n'umuntu nawe uri kugenda mu nzira kumva ni umuntu usanzwe kandi ari umugore wawe cyangwa umugabo wawe ubwo ibyo bitangira n'uko hari ibibazo byatangiye kuvuka utuntu nyine mutari kumvikana kuko niba mutumvikana nyine ahubwo ubundi hano yo kumvikana niyo bari bameze gutya mugenda muza gake mugahura kumva noneho ubucuti bwabaye bwinshi mukumva mwabaye umwe noneho mutari kumvikana mugenda mutandukana gake gusa bumeze gutya kumva nk'abantu nyine bagenda bataziranye ubwo rero igihe kiragera abantu bataziranye rero gukubitana ntacyo bitwaye bibatwaye cyose ko mutaziranye nyine nta kintu cy'ikibazo none se guhishana kugenda utamubwiye aho ugiye bitwaye iki se
ko nundi mutaziranye nundi ntago muziranye nukuvuga ngo biraye kuri kutumvikana bigenda bizana ibibazo bisa nibikomeye none wa muntu mutaziranye yagiye atanakubwiye aragenda hore n'umuntu hari yahepo umugabo cyangwa umugore baganire neza bagenda none begerana begenda begerana bagucinyuma yego none se ubwikibazo nuko yagucinyuma cyangwa ikibazo nuko mutumvikanye twatundi twambere twabatandukanyije kibazo ni urumva urumva reba ubundi ubarahuye n'umu kobwa w'inshuti yawe cyangwa se n'umuhungu w'inshuti yawe cyangwa se mushere wawe mwahuye mutaziranye kwahuriye ku ishuri wavuye I Nyagataru ndi yavuye I Kigali muraganira uvuka hehe muribwirana ukomenda mwibwana sha ugenda ubona aseka neza yibuye afite n'ijwi ryiza burya afite n'imisatsi myiza usuka nambara neza nyine ugenda umwiyinteresaho gutyo gutya Kigali Nyagatare ukuntu hategeranye mugenda none kugeza ubwo muhurira nko mu gatsata mukajya kuba mu nzimwe mu gatsata urumva yego ubwo rero noneho imbaraga byabasabye kugira ngo muhure zari nyinshi akanturo kazaza kagatuma mutandukana igikomeye si kibatandukanyije yego byari bikomeye mbere mutarahura none mwarahuye ikintu kibatandukanyije nicyo gikomeye kigiye gutuma buri wese akora amafuti yego niyo mpamvu njya mbwira abashakanye iyo abashakanye baje nko kungisha inama kambwira ngo yambwiye nabi uzi ikintu yantutse yambwiye ngo ntabwenye mfite ngo ndi ikigoryi yantutse yagize gute yewe buriya ntabwo birangiye mbi hagaciro cyane no ntabwo mbyambura agaciro ariko ndamubwira inti rero abantu batumvikana amagambo babwirana mabi aba menshi cyane kandi ikintu atakubwiye Niba ushaka kubaka reka turebe ikibazo cyatumye turebe impamvu yatumye bigera hangaha naho ibi ngibi biri kubaho twe kubyitaho kuko nimwongera kwiyunga azagusaba imbabazi z'ibi bintu kuko ari kubikoreshwa n'umujinya ari kubikoreshwa n'uburakari rero n'ukwita kuri cyakindi gituma abantu bagera ku rwego rwo kuba bacana inyuma kuko baba umwe yahisha amafaranga undi umwe yagenda atabwiye mugenzi we umwe yajya gusura umuryango we atabivuze umwe umva nyine bya bintu byose bakora binini ibyo ngiye naza nkubwira kumva birakomeye ntabwo aribyo biba bikomeye ibikomeye ni iyo mizi yego iyo mizi rero ituruka hehe iyo mizi iyo turebye neza ngiye maze igihe mbikoraho ubushakashatsi mbisesengura ngira gute ku buryo na n'ubu ngubu dufite karikiramu dukoresha dufasha bitegura kurushinga ntabyo aho nize ntabyo banyigishije mu rusengero bambabarire mu rusengero ntabwo babinyigishije twigira umubano Sinda nabona nahantu babitwigisha ikintu kitwa kwimenya kwimenya yego kwimenya ni ryo somo rya mbere dufite yego muri karikiramu yacu ni ikintu gikomeye iyo wimenye ugira ubuzima bwiza iyo wimenye umenya gufata ibyemezo bikureba bigufitiye umumaro iyo wimenye ugira intego iyo wimenye ugira inzozi nziza ntabwo mvuga inzozi zo kurya mu karota inzozi zahugana iyo wimenye ubana n'abantu neza iyo wimenye umenya icyo ukora mu mwanya wacyo kwimenya mvuga ni ukumenya njyewe ndinde nitwa nyine Kanyana ubundi se ku kibanyise n'iri zina aho ukajya gusesengura kuko hari umugana y'abango ngo ese ntakwanga kwita nabi nuko bazi ko izina rifite icyo rimaze buri zina ni ubuhanuzi ku buzima bwawe yego niyo mpamvu umubyeyi mwiza umubyeyi usobanutse yita umwana w'izina ryiza iyo umwana mwese Majyambere urumva ari nk'ikizina ashyira aho ngaho ariko ari n'akazina keza ngafite icyo gasobanura yego ariko kwifuriza iterambere iyo umwana mwese mwese nde yumwese gisubizo ubu mwese izina ryiza ariko hari abantu bagiye bita amazina y'amagenurano sindi bavuga atagira ukomereka ariko ufite izina ry'igenurano arabizi ko arifite babaga siwe babaga babwiye abandi bakabimwitirira hanyuma nawe ugasigara utinya kubivuga bitwa nyirande senaka nde ukumva nawe ntushaka no kurivuga nyamara izina ntabwo rihinduka uretse nyine ko wajya kurihindura hariya ariko ubizi ko warihinduye umva urabizi ko ari rihindurano rwose urumva rero ni ukuvuga ngo uhereye no ku izina wakabumenya ngo usubundi kuki wanyisira izina ukabigendera iyo ugize imana ugasanga ari byiza ugomba kubigendera iyo usanze ari bibi ugomba guhangana byo ukabisenya mu mutwe wawe ntibijyemo muri wowe muri conscience yawe ukabivanamo ibyo bintu bibi bakwaturiyeho zamira uho reka ndekere kuri iryo ngiri urumva amazina nk'ayo ngo atari meza ugomba kuyivanaho yego mu mutwe abasoma biri abazi inkuru ya besi mu gahinda
umwana umubyara ufite agahinda kamwita agahinda kuko utamwita munezero basi wenga weye kuzaba muri ako gahinda azaba umunezero azanezerwa ibintu nk'ibyo ngibyo rero mu byo kwimenya hera no kumazina yawe yamenye niba ugize amaruko ko ufite abakubyaye bari hafa aho cyangwa asaba umuvukana cyangwa undi muntu wamenye impamvu yayo mazina umubaze kuki bakwisira izina urisobanukirwa noneho utangira umenye burya banyise gutya ibyo bine abasenga bazi mwisi y'umwuka ariko n'abadasenga barabizi ko imitekerereze yawe niyituma ibyo watekereje ubibona muri programming mu bantu biga byabijyanye na n'ikoranabuhanga baravuga ngo what you see is what you get uvuga ngo ibintu wowe uri gutekereza muri wowe uri kubona utarabikora nibyo ubona niyo mpamvu ujya kuri machine wakora kuri i uri kubona kari i kuri clavier ni naweza kubona muri screen ni kuvuga ngo wowe uri kubibona muri wowe uri kubibona kari byo ugiye gukora ni nabyo uri buze gukora niba uri kubona nyine kuri miruho imiruho neza guca hirya izaza yose urumva bisaba rero ko usa nkuyirukana ku buzima bwawe hanyuma rero uheraho ngo wimenya urebe ubundi wavukiye he wavutse ute hanyuma wakuze ute wabayeho ute iyo tubwira abantu ngo ubuzima bakuriyemo buragoye cyangwa se ngo ibikomere bagize ntabwo baba babyumva kuko ibi ni ibintu umuntu aba afite ariko ntabwo bimbuza gutambuka neza umva sha ukiga no kugenda nk'abanyampinga bigakunda ariko ntumenye burya ko ufite ikibazo muri wowe kuko ntabwo bikurya ku mubiri ntabwo bituma udatambuka ntibituma ugenda nabi ntibituma uribwa umutwe ugera kuba wagenda nabi no kuribwa umutwe byageze kuri faze za nyuma ariko ubundi usanga twakuriye mu buzima butugoye ariko ntitwamenye ko butugoye kuko twabugize ubusanzwe twarabwakiriye wenda nagenda ntanga ingiye kugira ngo byumvikane reba umuntu wakuze iwabo barya bigoye turabizi turi abanyarwanda hari igihe cyageze nubwo mwaba muri kurya ariko hari abandi batarimo kurya turabizi ntabwo abantu bose babaho kimwe niba warakuze iwanyu murya bigoranye mukarya rimwe ku munsi ukaba utazi wenda nivuga ngo breakfast wenda hari n'uvuga ati ibyo wibivuga ni izindi ndimi ariko udashaka no kubona ikijumba cya mu gitondo dushaka kubona igikoma cya mu gitondo ngo uze kurya saa sita urye nijoro iwanyu ntuhazi icyayi urumva atari uko batagikundaga ari uko nta bushobozi bwari kuboneka bwabyo ukaba warakuriye umuryango ababyeyi bawe batumvikana ubu ngubu turi kubona za gatanya ariko kera nshuti yanjye habagaho imirwano mu miryango ariko ntibatandukane kuko kugira ngo umugore n'umugabo babane ababyeyi babaga barabyizemo uruhare imiryango yari ikiriho bakabigiramo uruhare bagashyingira abana babo ku buryo umugabo we ntabwo ukubita nakubwira nabi urahukana iwanyu bakaza umuryango w'umuhungu ukaza ku muryango w'iwanyu bagacyura ugasubirayo yewe rwose bakabaca n'inzoga bagatanga izo nzoga kandi bagasubiraho urwo rugakomera atari nk'ubu ngubu iyo uvuye mu rugo wahukanye hari igihe ugera iwanyu haje undi muntu wo kugusimbura urumva cyangwa wagera iwanyu bakavuga ngo mvira aha ngaha wari waragiye wigaruka aha ngaha asubira mu rugo rwawe nyine ubu ngubu ntabwo bimeze neza ariko kera barahukanaga nicyo nongeye kuvuga niba warakuriye umuryango ubona mawe yahukana buri munsi ibyo ntabwo ari ibintu bisanzwe ntabwo wambwira ngo nta kibazo ufite nyine ntabwo uzi ko ugifite ariko uragifite tuza kujya amahirwe tubigemo uragifite utazi kimwe muri konsiyansi wabigize ubuzima ni nk'uko ujya kuba ahantu hakonje ukahaba mu minsi ya mbere ukumva urapfuye ariko ugenda uhamenyera ukumva bwa bukonje ntabwo bukabije ntabwo nyine harakonje ukumva ariko ni ibintu umuntu yamanajinga yakwifubika ku buryo nyine uri ego ndibuka ko twagiye mu ngando turangije segonderi tujya mu ngando ahantu ntabwo ari itorero ni mu ngando tujya ahantu hari amakoro amakoro urayazi amakoro ntabwo ari ibuye ryiza ntabwo ari ibuye ntabwo ari ibuye nyine wafata mu ntoki ngo ube nta kibazo riba rishinyitse rihanda ahantu hose urifashe gutya nyine riraguhanda ahantu hose ufashe noneho tukicara mu makoro tukicara aho ngaho nyine hasi tukayicaramo nayo ibaze kwicara ku ibuye rishinze ukababara nawe urabyumva noneho ugera aho ngaho kubera ko wahicaye nk'isaha yose cyangwa amasaha abiri utanyeganyega ato bwaba bari urabumenyera
kuburya nta kintu umuntu aba tuzi kuburya nta kintu umuntu aba noneho igihe cyarageze twajya kwicara ahantu heza nko ku foundation cyangwa ahantu hari utwatsi cyangwa ahantu hari utubuye ukababara ukabara ukumva fasima nange ni ibiki ni ukuvuga ngo wasubira muri ya makoro ukumva nibwo bimeze neza ubyo kuri kwicara amakoro ntabwo ari ibintu byiza nuko rero tuba mu bibazo tukajya tukabyakira twumva n'ubuzima n'ubuzima nyine umuntu aba akabaho ndetse ko ntapfuye umuntu abaho ariko burya ubwonko wabuhaye ikintu kibi kiramumira ariko hari igihe kizagera ukifuza ibindi bintu byiza noneho rero ubwo tuvuye kuri uwo ngo wabaye mu muryango urimo ababyeyi batumvikana arahukana buri munsi bararwana baragira gute ukabibamo ukagira imana ukaba warakuze ubu nta n'ibigihari wenda nta nubwo n'ababyeyi wenda ntibakiriho cyangwa se baracyari uko ntibakibikora ibyo ngibyo asigaye bumvikana ariko kaba kugiye mu bwonko ikindi ushobora no kuba warakureba umuryango urimo ababyeyi batagukunda yego wowe ubwawe batagukunda ubizi neza ko batagukunda kandi ari ababyeyi bawe ngiye rwose ubu nizi abantu neza kuba nkaba nagenda nkamukoraho ndamuzi akaba afite umubyeyi umuzengereje ari we wamubyaye atari umubyeyi hanze y'urugo pe ari we wamwibyariye yaramutwise akamubyara akamurera ariko uyu munsi akaba ari we mwanzi we barahari rero umuntu wakuriye mu buzima abona ababyeyi batamukunda nubwo yakuze uyu munsi akaba yarize kaminuza masters na PhD byose akaba yarabirangije akaba afite akazi keza akaba afite ubutunzi akaba afite ibintu byinshi afite ikibazo niba atarivuje kandi nzi neza ko abantu benshi bativuza kuko ntabwo baba baribwa umutwe cyangwa umugongo cyangwa iki arabigendana ku mbuga ntabwo yumva ko ari ikintu nta kibazo twebwe twararushye twe twaye mu buzima bukomeye umuntu akaba yavuga ukuntu ari mu buzima bukomeye ukumva ntabwo byumva si umuntu ari mu buzima bukomeye gute ukuntu asa ukuntu ameze ukuntu ababyeyi be basa ukuntu iwabo ameze ubuzima bukomeye ni ubuhe ariko nyine baba buhari ababuzi cyangwa se akaba yanabyibagiwe cyangwa se atabiha agaciro yumva ari kwiyubaka ariko mu by'ukuri afite ikibazo seka ari bwinshi gukurira mu muryango urimo ababyeyi wenda umwe cyangwa se nubwo abari na bombi akaba afite uburwayi budakira ibyo yahora kwa muganga kuko uburwayi ahora anywa imiti buriya umwana abona mama we cyangwa papa we nk'imana aba abona nta muntu uzarebe niyo uri nk'ahantu hari ababyeyi wowe ufite n'ababyeyi biroshye kubivuga nk'ubu ngubu uri ahantu hari ababyeyi bawe ukabona yenda nk'imbwa iraje kandi ubona ari inkazi ku buryo ubona ishobora kukugirira nabi ni ukuri wakwisanga wamusanze kumuhungiraho wese arahungira kuri indi urumva ni ukuvuga ngo umubyeyi tumuze nk'imana iyo umubonye yabaye umunyantege nkiri araryamye ntashobora kubyuka ntashobora kuvuga ijwi rirerire kuko ararwaye umwuka urenda guhera iyo umubonye anywa imiti buri munsi kandi tubizi ko nyine imiti ni myiza ku murwayi ariko imiti ntabwo ari ibintu byo kujya gushakira ngo turye twe cyatunywe kumubona rero ababaye igihe kirekire ntabwo bigusiga amahoro yaba akiriho akaba yarakize cyangwa se akaba akirwaye yaba yaratabarutse ufite ikibazo muri wowe ndaza kubabwira ingaruka zabyo ikindi kuba ufite uri mu rugo warakuriye mu muryango urimo umubyeyi umwe papa gusa cyangwa mama gusa ibyo nabyo ni ikibazo bigusigamo ikibazo nubwo warakuze uryama heza wiga ubona ibintu byose ariko akaba ari papa wenyine naho habaga gusa cyangwa ari mama wenyine naho habaga gusa ufite ikibazo nyine utaramenya kugeza ubwo kizakugiraho ingaruka warashatse ngewe byose nyine ndikubijyana mu muryango ntahandi kuba warakuze ufite ubumuga wenda akaboko wenda inyonjo mu gihe cyo hambere najya mbona abantu benshi bafite inyonjo wenda ibibari kwakunda umuntu uba utameze neza nyine ubumuga ubwo aribwo bwose ukaba warakuze ubufite umunsi cyangwa se ufite harya babita bameze gute ibikuri ntabwo nzi ukuntu basigaye babita ariko iryo zina ntabwo bararihinduye ubwo ni ubumuga wenda bw'ubugufi simbizi k'uburebure hari simbizi ariko nyine muze kutubwira ntihagire bikomeretse nyine nabyo bifatwa nk'ubumuga kandi mu bandi nyine hari ukuntu wiyumva iwanyu hari ukuntu bagufata nyine n'uwarakuriye muri ubwo buzima hari ikibazo ufite utaramenya ndaza kukubwira ko kizakugira ingaruka mu gihe nta kintu wakoze wenda hari n'abakuze ari imfubyi buri buri gukura noneho uri imfubyi buri buri mana we noneho byo nabyo ni ibindi ariko nta cyoroshye kurusha ikindi yego ingaruka ziba zitandukanye ariko byose ni ibibazo kandi ikibazo ni ikibazo nyine yego rero ushobora no kuba utarakuze uri imfubyi ariko waba kureba umuryango urimo ababyeyi bari resiponsa batita ku nshingano ugakura nk'aho n'ubundi badahari n'ubundi bakaba bameze nk'abadahari nzi neza abana bavuga bati iyo abe wacu badahari byibura
byibura nkitwa imfubyi nkaba nanagenda nkagiraho mbisabisha ama opportunity nkagira nkabona amahirwe y'imfubyi zemewe kuko uyu munsi ndi imfubyi mu byukuri ariko ntabwo nabivuga kuko ababyeyi banjye barazwe ko bahari icyo ni ikibazo gikomeye nubwo rero wakoruka ugasa nk'ubicitse ukaba ubundi buzima ariko ufite ikibazo nanone hari n'igihe ugira ababyeyi bafite ubushobozi buke atari nko kuri ya kese ya mbere navuze ya kese ya mbere ashobora kuba ababyeyi bafite ubukene ariko ibyo mubona basi bakaribo babishatse noneho hari n'igihe muba muri abakene ariko badashoboye no kugira icyo babona ahubwo ari wowe noneho nk'umwana ugaruka ugatunga umuryango ibyo nabyo ni ibindi bindi noneho hari n'igihe uba ukurira mu muryango urimo ababyeyi bakora ya mihango cyangwa twitaga ya gipagane ya gakondo baraterekera baracyajya kuraguza kandi muri kino gihe mbizi kera ko byasaga n'umuco kera n'uyu mukobwa yajyaga gushyingirwa babanzaga kujya kuraguza yego ariko ko bizara bareye ko uriya muryango ajya gushaka amara umuryango mwiza udatera umwaku umuryango mwiza erega kera biriya byo kuraguza no guterekera ntabwo byari ibintu bihambaye byari nk'uko uyu munsi tujya gusenga nkuko uyu munsi umuntu ajya gushyirirwa akabanza akajya gusenga mu mana ngo uzandindire urugo yego cyangwa akajya kubaza abahanuzi cyangwa akajya kubaza abahanuzi cyangwa se akajya kureba abapadiri cyangwa pasiteri akaba ati nsengera ese cyangwa se akajya kumwereka umufiyanse we murebe umbwire uramubona ute urumva rero uyu munsi kuko twarahinduye ntabwo biriya byo bishyigezwa ababikoze barihana hanyuma uretse ibyo ngibyo ushobora kuba ufite ababyeyi noneho baroga uyu munsi uburozi ntabwo bwemewe mu mategeko pe ariko abantu batuye ahantu ujya wumva ngo runaka ngararoga ngo baroze uriya umwana baramuroze ukumva hari umubyeyi muzi mujya mubona ngo uriya mubyeyi araroga nubwo batanaroga bamubeshyira ariko umuntu babivuzeho nawe urabizi ukuntu biba bimeze rero kuba ufite ababyeyi bakora ibyo bintu cyangwa se bavugwaho ibyo bintu kuko bashobora no kuba bikora utabizi ariko bikabavugwaho nabwo ntukavuge ko nta kibazo ufite ikibazo utazi ariko kirahari ikindi kibazo ni iki ushobora no kuba ufite umuryango aho umwe mu babyeyi bawe cyangwa se ababyeyi bawe bombi bakora ibikorwa by'urukozasoni by'urukozasoni byo gusinda ugasinda ukambara ubusa cyangwa se ugasinda ukavuga ibintu bibi cyangwa se ugatukana mu muhanda kandi aba ari nk'umuntu wenda ugira amahane agatongana mu muhanda mu ruhame akirwa nyine wenda ninjajwa bari guhamuhamagara ngo uvuge ibyo wavuze biriya ni ibikorwa by'urukozasoni ku muntu ufite urugo noneho rero ugakora muri uwo muryango ufite ikibazo nubwo uyu munsi utakiwurimo cyangwa se ukiwurimo bikaba byarahindutse kuko hari ukuriyemo ufite ikibazo kimwe n'abandi bose twavuze kuba arakuriye mu muryango urimo ababyeyi bakora ibikorwa by'urugomo ugasanga umubyeyi wawe wenda ni papa cyangwa ni mama niwe urwana hariya mu mudugudu niwe uri urwana niwe wafashe ku ngufu wa mwana niwe wakubise umwana wo kwa runaka cyangwa se niwe wagiriye nabi wa mwana bizwi niwe wishe wa muntu muzi bavuze mu itangazamakuru mu by'ukuri ufite ikibazo nyina bawe wowe ntabwo wabikoze ariko uwo muryango wakuriyemo ubwo ntabwo ari ubuzima bwiza umuntu akuriramo nubwo wawufashe nk'ubusanzwe kuko nyine twumva nyine ko none si twagira gute se twe ariho navukiye kandi noneho ubu ngubu iyo turi gukundisha abana imiryango yabo turababwira ihangane uriya niwe papa wawe yego ni mama wawe ihangane ni mama none se bigende bite ibyo yakoze ibyo aribyo byose ni uwawe mukundi cyangwa ibintu byo gucana inyuma ukabona umubyeyi wawe yaciye undi inyuma azanye n'umwana cyangwa se mama wawe uramubona aratwite kandi papa we ntawe uhari papa wawe wenda wenda yarapfuye cyangwa yagiye muri misiyo cyangwa se yagiye mu kazi cyangwa se wenda aranafunze yari mu bihano mama aratwite ntugire ngo ni ibintu biri aho hari ikibazo bigusigira biriya bintu byose ariko kuko nta hantu wahita ujya kandi ntabwo uri bwiyambure ubuzima ni uko nyine wowe ubaye murakura ubifata nk'ibisanzwe kubera ko ibi bintu turi kuvuga ibaze ko ndi kubivuga ntakuzi wowe uri kumva akagira aho wiyumva si impuzi bivuze ko ari ibibazo bimeze nk'aho ari rusange biri mu miryango myinshi rero kuba biri mu miryango myinshi hari n'ubwo uganira na mugenzi wawe ukumva noneho we ibyamubayeho birenze ibyakubayeho
noneho ukumva ni ibintu bisanzwe ariko ntabwo ari bisanzwe ni nka ya makoro nabwiye nicayemo urumva ntabwo ari bisanzwe ni nka yambeho umuntu ashobora kuba yaragiye kubamo akayimenyera gasigara yumva n'umubiri wiyadapta umubiri nyine wa produce amahormone kuburyo nyine ntaguri bupfe ntacyuri bube nuko nyine byagenze ariko ufite ibibazo ubwo n'ubuzima rero umuntu akuriramo hari n'ubundi tutavuze abantu yo kuvuga ati ngiye ntabwo uzi ibyanjye urumva noneho reka tureke nibyo ariko aha hari n'ikindi kuba arakuriye mu muryango ababyeyi bashobora gutandukana gusa nyine bagatandukana ugasigara n'umubyeyi ariko no ibaze kuba baratandukanye mama agashaka undi mugabo cyase papa akazana undi mugore ukabana na mukaso umugabo we sinzi uko bamwita ariko aranye n'umugabo wa mama urumva biriya nabyo ntago ari ibintu biri aho ngaho gusa nanone nabyo bifite n'icyo bimaze urumva we wabanye wagize mukaso utandukanye mu ngaruka bikugiraho ingaruka bikugira zitandukanye niza wa wundi wabanye na mama gusa yego cyangwa na papa gusa kuko ibibazo umwana uriya muntu wabaye wabayeho abana na mama gusa agize ibibazo byo kutamenya uko umupapa amera uko umupapa yitwara umukobwa ntamenya uko bafata umugabo uko bubaha umugabo ni gute hari ibintu nubwo wenda iyo umuntu ajya gushinjwa bimubwira uzyo uwo mugabo biriya bivuga bagandukira umugabo ariko hari ibimeze nk'aho tubiremanywe kuko twabikuriyemo si uko Imana yabikuremanye ahubwo wabikuriyemo wagiye ubona uko mama wafata papa noneho rero iyo uri mu muryango nubwo yaba atari papa wawe wakubyaye ariko hari umupapa uhataha nabwo urabimenya ibyo ngibyo ntabwo yina ari papa wawe ariko uramenya ukamenya uko papa bafata umuhungu akamenya uko papa yifata mu rugo akamenya inshingano z'umupapa ukazimenya atari uko bazikwigishije ahubwo ari uko ubibona ubuzima bwa buri munsi ubona rero biratandukanye ariko nanone nabwo ni ikibazo no kuba warakuriye mu muryango utari uwawe hari ahantu bakurera ntabwo uri imfubyi yirera ufite ahandi bakurera ubwo bwose ni ubuzima ntabwo umuntu yabirangiza ariko ubwo bwose niba warakuriye mu muryango umeze gutyo cyangwa se ukaba utereta umukobwa wakuriye mu muryango umeze gutyo cyangwa se ukaba utereta umuhungu wakuriye mu muryango umeze gutyo ibyo umenya ko atari we niba atarivuje niba nta kanseri yamukorewe na cyangwa nawe ubwe atekereze yumve yuko koko nicyo kintu ari ikibazo ntabifate nk'ibintu bisanzwe ashobora kubitekereza ariko bisaba ko hari n'icyo yakora si ukubitekereza gusa ndibaza nyine iyo wabitekereje ni intambwe ikomeye kandi n'ubundi ikiganiro kirarangira n'ubundi babitekereje rero niba nta cyakozwe kugira ngo ibisigisigi cyangwa se ingaruka ubwo buzima bukubakamo ziveho ufite ikibazo ugomba gukurikirana hanyuma rero ubwo ni ubuzima nyine umuntu akuriramo nta kundi nyine twabyisanzemo nuko ariko hari n'ibikomere noneho ibikomere biza ukabana ibikomere biza ugafatwa ku ngufu ibikomere biza bakagutenda ukiri mutoya ibikomere biza kuko wakoze imibonano mpuzabitsina ukiri mutoya ibikomere biterwa nuko umubyeyi wawe yakwanze akakwanga akakwirukana hari abana rwose bari mu muhanda ababyeyi baba birukanye mbese bene ibyo bintu noneho bizi ukabona umuntu yahohotewe ibyo noneho byo ni ibikomere ariko buriya nabo byo ni ubuzima twagiye dukoreramo budusigira nabwo ibindi bikomere ariko hari n'igikomere uhura nacyo cy'igikomere atari uko wakibayemo nyine bagufashe ku ngufu wenda ni rimwe ariko nubwo ari rimwe ntabwo byagusize amahoro ibi bintu rero bigira ingaruka mu mahitamo y'uwo muzabana yego bigira ingaruka nyinshi nimbivuga muraza kumva ibintu bisanzwe ushobora no gusanga nawe duteze amatwi byarakubayeho byonyine kuba warabonye iwanyu papa na mama bahora bashwana twabivuze se mu buzima abantu bakoreramo babonye bahora bashwana ntugize ubona babwirana neza ntugize ubona bajyana mu birori bambaye neza bose ntugize ubona ahubwo wabonaga ari ugutongana ari ukubwira n'abari ukurwana ku buryo nawe uhoraga wumva ufite n'ubwo avuga uti noneho bagiye kurwana we noneho mama baramwica noneho papa biragenda gutya hanyuma rero kuko uri muri umukobwa uhure n'umusore mwiza ugaragara neza wumva nyine wakwishimira uvuga neza udatongana nka papa mwiza uvuga neza ugukoraho ukumva ni byiza akagukoraho neza atari bugukubite mu ijwi ryiza akubwire kandi agukunda hari ukuntu wumva ubaye nk'uruhutse
ariko numva yankuruhutse ubwo ibindi arakubwira nawe urabyumva uratwarwa ntabwo ati ndagukunda hanyuma nyuma y'iminsi ati tubane kuko wabonye byibura hari amahoro yego wabonye avuga neza ntajya avugira hejuru ntajya gutombokera nturabona havuga nabi nta nubwo uri bwirwa ujya kugenzura wibuka se no kujya kugenzura ntugenzura nibe ndagukunda kugira niba ariyo ntugenzura niba koko atajya avuga nabi ntuzi impamvu atajya avuga nabi kandi kuvuga nayo ibintu bisanzwe no kuba ahubwo atavuga nabi namba nabyo nduva ari ikindi kibazo noneho nyine ukumvura twawe nako kantu yego ngo nibindi bizaziraho nuko nubwo usanga umwana w'umukobwa w'imyaka 15 atewe inda kuko bamubwiye ngo uri mwiza gusa kuko iwabo se yari kuyumva ryari urizo namba umugore n'ubwo bari muri jugujugu baterana amabuye bajya mu nama imiryango ibunga abantu bose bahuriye bari kurwana yaza kubaza ndagukunda afite umwanya n'abatarwara nabo ntibabivuga ariko nawe wibuka ko we no guharemba intonganya mu bantu yafataga nk'Imana azi ni ibintu byamwangiye byamuciye intege nta kizere yifitiye ntazi n'uwamukunda kuko nabo ntibamukunda kuko barabashwana buriya kugira ngo yereke umwana ko umukunzi urabimwereka ariko no kuba ukundana na nyina nabyo ni ikindi kintu kimwemeza cyangwa cyongera urukundo kuko kumukundira umukunda nabyo ntako bisa urumva ubwo rero wa muntu akabara mutwaye baryamana bataryamana bagira bate ariko nyine yemeye ko bazabana hanyuma babanye nk'umugore n'umugabo wibuke ko yahunze uriya muntu ntabwo yakunze ahubwo yabonye ahantu hatari amahane hatari imvururu hatari kuvuga nabi yumva ko yakunze yumva none habonye ahantu atigeze aba ati wow uko gukundana ni byiza ariko nta rukundo ruhari ntabwo abizi ko atakunze ntabwo abizi ko atakunze n'amarangamutima yamujyana n'amarangamutima ameze nk'uwahunze ariko rero nagera mu rugo wa mugabo ntihazabura akantu kabaho hatubavuga nabi avuge nabi cyangwa se kuko nawe yumva yagiye mu buruhukiro yagiye ahantu mu mudendezo ariteteye arumva azajya arabwirwa neza ako utuntu twose nyine biroroshye ni ukwitetera ariko agasanga wa mugabo nubwo yavugaga neza nuko nyine yarabonye wenda akakubona uri agakobwa keza nawe ukumva nese arakubwira nabi wakoze iki nta mpamvu ihari yo kukubwira nabi nta mpamvu yo gutomboka urumva hanyuma bakubwiye ko bakunda ibintu byose bikomerezaho ntabwo uzi niba afite amafaranga cyangwa atayafite ntuzi niba yakoresha gute ntuzi niba ataguca inyuma ntuzi niba n'abandi bose atababwira nk'uko nk'uko kubwira ntuzi hanyuma rero nk'ejo uzatangira ubone ibyo bituma ufuha ubone noneho nta nubwo yatashye ngo ahubwire yanda gukunda yaraye yagiye noneho niba wenda yaratashye arabyibagirwa yanabyibagiwe muvuga izindi sije zikomeye ntiyanaguhamagaye kuri telefone yakubwira twa tuntu kandi mu by'ukuri gushaka ni ukuvuga ngo ufite inyota y'ibintu utabonye iwanyu urumva ariko nk'ubwiza ukuri ubwo ni uruhande rumwe yego iyo umuntu yahuye n'ibintu nka biriya aba afite inzira ebyiri ashobora gucamo kujya mu nzira ishakisha ibyo atabonye no kujya mu nzira none ishakisha bya bindi yabayemo hari umugani baba ngo ibisa birasabirana niyo mpamvu usanga umuntu yabaye mu buzima bubi n'ubundi nibwo agiyemo yego yabaye mu bupfubyi none ntagashaka umuntu ufite nyina yego ntashaka umuntu ufite se hirwa bahamagara mama ngiye nanga n'ubwo niyo numvise umuntu uvuga ngo mama ngiye numva nkoze mu mutwe ndumva abantu babivuga cyangwa abantu bifuza kutagira ba nyirabukwe kubera kugira nyirabukwe ni ukuvuga ngo bwa buzima yabayemo bubi bwaramworoheje bumucisha bugufi yiburira icyizere ku buryo yumva nawe nese ubundi ngiye ko nta babyeyi ngira se ngo se ndashaka umuntu ufite ababyeyi nzamenya uko babafata ubwo ababyeyi n'abana gute ibyo sinabyiviramo ndashaka umukobwa udafite ababyeyi utazanansaba ibintu by'inkwano n'ubukwe ntabunsabe ngiye si nkunda ibyo bintu urumva uwo mukobwa yaza ari mubi urumva abenshi bajya bavuga ngo uzanyemera niwe nzafata umukobwa yaza ari mubi yaza uko yameze kose ariko ako gakondisiyo akujuje ugasanga niwe ahise ahitamo ntabwo ahisemo neza kuko nyuma y'imyaka ingahe babana azasanga hari ibindi bintu amukeneyeho atari bubone azabona hari ukuntu umuntu arwara yarashatse akarwara abo mu muryango we bakaza kumurwaza biruhura uwo babana rero iyo mwabuze umuntu uza kurwaza ni ukuvuga uti wowe abandi bafite ba nyirabukwe iyo ngira mabukwe abaje iyo ngira muramukazi wanjye abaje ariko kubera ko wabayeho mu buzima
wumva udashaka abantu baza gutera stress abantu ufata inshingano abantu baza guha amabwiriza abantu baza kukubwira ngo mfashe ibi cyangwa se abantu basaba ubufasha cyangwa se abantu bose barakwanze urumva nyine nawe udashaka bene ibyo bintu yego rero ubwo ntago buri muzima uba wahitishijwemo na cyagikomere ibi bikomere buri abuzima dukuramo dusigira bikomere niri komere ducamo nyine biradukomeza birumvikana bikagusunikira mu guhitamo nabi ugahitamo ibintu biza kukorohereza ukumenya uri koroherwa nuko wabonye umuntu wataza gutera stress wabonye umuntu nawe ntazakubaza ibintu byinshi noneho abakobwa bakoze imana n'umuza bitsinda harije kigera akabati noneho mana yanjye umuhungu uzambaza ko ndisuje nzamubwira ngo iki kuko bajya bangisha inama gusa nzavuga ko nakoze imana n'umuza bitsinda nzavuga ko ndisuje nzabigenze gute nimbivuga se akanyanga yego none se uko ntashaka kongera kugira gukora imana n'umuza bitsinda ntashaka nzamubwira ko nabikoze ariko mwangire azemera se none se nimubwira ko ntabikoze twagiraho agasanga narabikoze nzabigenza gute imitima igatangira kubona kugira ngo rero icyo kintu gishire nuko iyo ugize imana kugira ngo turyamane mwaryamana kugira n'ubundi nawo cyangwa yinjiye mu mubare cyangwa nakubwira ati narabikoze ndakubwiye ngo yarabikoze nawe uhita uvuga uti nanjye narabikoze ukumva noneho uraruhutse nyamara ntabwo uzi ko kuba yarabikoze wasanga yaranateye inda cyangwa se wasanga akomerejeho akomeza kubikora niyo mpamvu mubana ukavuga ngaca inyuma ariko se nubwo guca inyuma ko yakubwiye ko yarasanzwe yarabikoze mukamwana bikoranye mutari abana ninde wakubwiye ko yafashe umwanzuro wo kutazongera nta n'ibyo wamubajije kuko wari ufite igikomere ntabwo cyatumye utekereza birenzaho wowe wumvaga ugize imana ukabona umuntu utari bukubaze ngo urisuge wa bugize imana kubera iki wakoze imibonano mpuzabitsina biragukomeretsa ntabwo gukomeza ari uko wakomeretse umubiri ahubwo ni uko wumvishe ubabajwe n'uko wakoze ibintu mbere y'igihe cyo kubikora cyangwa biri kugenda byumvikana ni ukuvuga ngo ibikomere tuvana muri buriya buzima buduhitishamo nabi ibindi kubivuga kuko abantu benshi baza kutugisha inama muri family pillars kuko nyine nibyo dukora ariko wareba ibibazo afite ukabona imizi yabyo iri hahandi mbere yo guhitamo bene ibyo bintu rero nyine numva kugomba gusubira inyuma noneho ugasanga biramurushya kuza gukira kuko uretse kiriya gikomere cyatumye ahitamo nabi urugendo rwose rwabaye rw'ibikomere na nyuma yo guhitamo byakomeje kuba ibikomere kubera ko nyine ntabwo yasuzumye ntabwo yagenzuye uriya muntu wamubera umugabo kugira ngo umusore abe yakubera umugabo n'ibintu byinshi hari byinshi agomba kuba yujuje no mu ndangagaciro no kuba munahuza urumva noneho ugasanga umuntu arebye ako kantu ko nyine akanyaye n'igikomere cye yabagiye kureba ko wa muntu asenga kandi warasenga wowe urasenga wumva wajya gusenga buri cyumweru we rero nubwo akunda imana ariko ntuzamubaze yo kujya gusenga kandi we iyo umuntu yashatse abumva wenda yajya gusengana n'uwo bashakanye kuva mwajyana azanga ko mujyana kabiri wumva urababaye ariko nawe afite impamvu adasenga wasanga iwabo barakoraga bya bindi baraterekeraga barajya bakora kuzagira gute ariko kuko wari ufite igikomere nta nubwo wigize ugira imbaraga zo kumubaza ikintu cya mbere biriya bintu byangiza mu buzima bwacu buriya buzima dukuriramo ibikomere tugira ikintu cya mbere byica ni ukwigirira icyizere muri biriya bintu byose twavuze ibyinshi byinshi hafi ya byose bikwambura kwigirira icyizere ku buryo nugera no mu rugo rwawe uri buze kuza kwitakariza icyo cyizere cyane rwose ariko wibuke ko wamaze guhitamo nabi yego none se niba wahisemo wenda wahisemo pome wagomba guhitamo wenda orange yego none se pome izahinduka orange gute ntabwo bishoboka ubwo bizasaba ko wongera kwiyumvamo ko na pome ari umuntu urumva ariko mu by'ukuri ntabwo ari we washakaga uzajya uba ugenda mu muhanda ubone za oranje nyinshi ufite we dore oranje shahu dore oranje shahu inciye kandi wahisemo pome urabigenza ute niyo mpamvu nyine bisaba imbaraga bisaba kwivuza icyo gihe bisaba kwivuza kugira ngo wenda udasenya niba wumva wakomeza kubaka ariko nanone iyo wumva wasenya ugakomeza guhatiriza n'ubundi mutandukana mwicanye mutandukana warafunguje konti ukajya ugira konti ku ruhande rwawe mutandukana waragiye wishyurira abandi bakobwa cyangwa se abandi bahungu minerivari waraguye n'amamodoka uri gusahura urugo rwawe kubera iki urugo rwawe nta gaciro rufite ni ukuvuga ngo hari abantu benshi bafite bari kudivorce uyu munsi barayishakanye divorce bayijyanye mu bishyingiranwa cyangwa se nyine umunsi bagiye gukora ubukwe bari batwaye na divorce muri bo
kubera iki impamvu za divorce barazijyanye niba muzi wa divorce se muwujyanye mu rugo muragira ngo biragenda bite birasaba ko mujya kuburandura kandi abantu ngeze mu rugo batangira kutumvikana ko yatwatu twadukarete nyitwaremwe na bya bintu wende reka nanga ndundurugero nko kugira ngo byumvikane reba umuntu wakuriye muri bwa buzima twavuze bw'ubukene cyane ubukene cyane aho harya bigoye aho babona babwirirwa aho kubona amafaranga y'ishuri bigorana wenda nta nige ngarangize mbese agahora n'ibintu byinshi agakura agashaka ubuzima agashaka ubuzima akabona ibyo kurya cyangwa se nta nayibonere ku buyara kuze noneho ararambagisha abonye umukobwa aramukunze cyangwa se umuhungu aramukunze barakundanye niba ari umukobwa urabizi ko iyo tugiye gushaka umuntu wese nk'umuntu wubatse umuntu umuntu nyine twafata nk'umuntu w'umujyanama mwiza iyo kugira inama iyo umuntu uzahitamo mu bintu ugomba kureba ugomba kuba niba afite icyo akora afite icyerekezo uriya muntu akora iki ese yarizi urumva nyine ko ubutunzi buzi imbere noneho rero wakuriye ahantu butari noneho wowe nta nubwo ukeneye ubutunzi bwo kugira ngo ubeho gusa ukeneye ubutunzi kugira ngo ugire umutekano utazasubiramo nibwo buzima wakuriyemo urumva birenze ibisanzwe ubonye rero wa musore tuve kuri umukobwa ubonye wa musore afite amafaranga uhise wumva ko byibura ahwi ntabwo tuzasonza uyu muntu yarize afite amashuri menshi diplome izamuha akazi uyu muntu afite ubucuruzi bukomeye uyu muntu afite ikimodoka cyiza uyu muntu yazandropinga umuntu uyu muntu urumva nta kindi kintu zibuka kurebaho hanyuma uragiye ariko ni wa wundi ufite iyo nzara kuko hari n'indi side yego uragiye muri abanye nta nubwo wamubajije igituma akora ntabwo wamubajije igituma agira umwete wo gukora kariya kazi ntakore kariya igituma aryama atinze akabyuka mu musisi ntiwabimubajije wowe wahise ubona ko ari umugabo uzagutunga yego wowe cya mbere wabonye ni kofi ibindi ntibabonye rwose ko umutekano uhari hanyuma baragiye muri abanye ntabwo uzi neza igituma akora hari ubwo igituma akora nawe yahuye n'ubuzima kera bubi akaba avuga ati sinshaka kuzakena akajya akora bubi na bwiza agakora ahantu hose akaba yakurayo amafaranga agakora icyo yakora cyose ikiza n'iki agomba abona amafaranga nagiye muri abanye waba utwite inda igera hehe waba urwaye indwara imeze gute ntabwo uzavuga ngo urananiwe ngo rekuryame uraryama umusubize inyuma uzajya ujya wicaye sinca ko abantu barya bicaye azaguturumbura ujye gushaka ibyo ukora ikindi uriya muntu buriya no mu gusezerana ashaka kukubwira ngo turasezerana ivanguramutungo kugira ngo nawe ushake ibyawe utazi uje kurya ibye ngo mugabane cyangwa se mu bane ariko ajya afata imitungo yandike ku bandi bantu kugira ngo we bitakujyaho utazibeshya utazarota mwana bigabanye urumva ni ukuvuga ngo wibwira nyine ngo washatse umugabo ariko nawe afite ibikomere ntari kugufata nk'umugore nawe kandi burya si umugabo ushatse ushatse ubutunzi yego niyo mpamvu bavuga ngo umugore ngo niba ngo umugore ngo wagize ubutunzi ngo biragoye ko umukobwa ngo ufite imitungo myinshi ngo yashaka ngo ahita yiyemera nyine yigirira icyizere ntabwo apfa kwemera uwabonye wese umuntu ufite icyizere nyine abazi icyo ashaka abazi n'uwo ashaka noneho rero ariko wa mukobwa umeze kwa kundi uri gushakisha ahari ubutunzi ngo ajyeyo ashobora no kutamera uko nguko ibikomere bidufata mu buryo butandukanye ashobora no kutamera uko nguko akamera ukundi gute rero akumva acishijwe bugufi akumva nta mugabo uzamwemera avuka mu muryango ukennye ku buryo ujya kumuvugisha ahubwo ntanavumbura amaso ngo akurebe akumva atinya abasore beza atinya abasore b'abakire waza ufite imodoka reka reka iwacu nta modoka ibayo umva reka ngo se nzamujyana iwacu ntabakenewe iwacu nta nzu tugira nziza azinjira yakwinjira mu bakire se maye niyo mpamvu uzasanga yanga iyo kubana mutereta yagira imana yamubohoraho gatoya yabyemera ko bamutereta akabeshya ababyeyi nyine ntiyemere ko mukande ari we mama we na sende ari we mama we akajya kwerekana ababyeyi ba roza ko bari beza hanyuma ko haroza ko ari abana beza n'abantu beza fata umwana w'inshuti yawe se nta kibazo azaza atatwereke nyine umukwe nta kibazo urumva niyo mpamvu ugenda mubibona ni ukuvuga ngo bidutera kwitakariza icyizere bidutera ipfunwe birabyo ni akaga niyo mpamvu ushaka gusanga nyine wa muhungu nawe avuga ati mbonye igikobwa nubwo gifite imyaka myinshi abahungu bahita n'ibikobwa
ntagaruko batutse ariko niko bimeze bati afite amafaranga menshi nta kibazo sinzavuneka kuko ari kubona umuryango yakuriyemo sha nta garanti muhayo ko azabaho neza urumva nyine ari hangana akagerageza ariko nyine ni kwa kunda bango nta ukira songo nese niba ari wo utunze umuryango w'iwanyu urumva uzakira ryari uwanyu ufite barumuna bawe ufite n'abavandimwe bakene ugomba kubakira inzu ugomba kugira gute ugomba kubagurira umuceri n'iki n'iki kugira ngo uzagiye kugeraho nawe wigurira ibyawe wambara umwenda mwiza wambara rwaruko turwimbe 50 cyangwa 100 wambara costume ugira imodoka biragoye wabona no mukobwa ufite amafaranga umva tuvuga uti nyaguye uramubeshya ko umukunda uramubeshya ibintu byose ngo yakuzaje muterura aramubwira ko uzagira gute byose byose nawe rero abaremeye kuko ibyo nti harabikeneye afite wenda kuri handi urukundo rutabana rubonye abaraje nuko abantu babana bahujwe n'ibikomere cyangwa se bakaba udafite n'igikomere ufite agatima keza ukakira umunyagikomere kuko yaje yakushanyijeho yabonye ibyo ufite abishaka ufite urukundo rwinshi umwana wakuze bamuhobera kuzamuha amakado kuzambwira ko ari mwiza kuzamwigisha kwakira abantu bose neza nta kibazo nawe nyine ukakira abantu bose neza ukakiramo n'ingegera zije ziguhungiyeho utabizi ugasanga ubanye n'umuntu ugasanga kubashya ibintu byose bibaho ya modoka yakubwiye siye imodoka aje gusuramo afite ni iy'umujama we iwabo yakweretse siho yakubwiye ko ari imfubyi kandi afite ababyeyi mva bibikwerere papa bahoze barahari nta n'umubuzi noneho kazaba se mbana n'umuntu mbana n'igini n'ibiki urumva ariko ibi byose usanze byaragenze gutya umugabo yarakubeshye ko wagenzura ugasanga nibyo bintu ushatse wamubabarira ntuze ko nyine ari ibikomere kandi byarangiye muri abana kandi urumva nyine nawe yabikoreshejwe n'igikomere ndibaza umuntu yamaze kumva kino kiganiro wenda ukumva yuko ibyo koko ari n'igikomere kuko hariho abantu benshi batanumva ko ari igikomere yumva nyine ko ari ibintu bisanzwe wambwane nka byari byatangiye benshi ntabwo babizi rero urumva ikintu cya mbere nibyo navuga nyine kwimenya yego kwimenya ni kwimenya iyo tuvuga kwimenya ni ibindi iyo tuvuga kwitegura urugo uhera aha ngaha kuko wowe uba ugiye mu rugo ni wowe urugo nta ruhare utararugeramo n'uriya muhungu atararugeramo mwebwe mwembi mutararugeramo nta ruhare kuko iriya ni inzu ni inzu ntabwo ari urugo iyo murugezemo nubwo rero rubaye urugo rero urugo ni mwebwe ibyo urujyanamo ntabwo ari amafaranga kuko amafaranga arashira ukashakanye cyane urumva amafaranga araza akongera akanagenda amafaranga araza agakemura ibibazo bimwe ibindi ntibikemuke ariko mwebwe muba mubanye ahari dahari mufite urugo urugo rero rugizwe na mwebwe byandi biri imbere muri mwebwe rero ibyinshi bisenya umuryango ntibiriye n'ikimenyimenyi biba bigaragara ko mwabanye harimo ikinyoma urumva ko harimo ikinyoma kandi ushobora no kuba harimo benshi utabizi niyo mpamvu usanga umuntu akusinga ibyo byose yabibwira ngo umusheri tujye kuvanga ibintu byose ni ibiki se ubundi ibyo bintu wumva utamubwira ni ibiki kandi mugiye kubana ufite ikibazo ntabwo ndibuze ngo nkimenye ariko nituganira ndakimenya ko ufite ikibazo hanyuma rero wenda nihuse wa wundi bafashe ku ngufu umuntu wakoze imibonano mpuzabitsina afashwe ku ngufu arihangana ariko abantu batubeshya ko ngo igihe gikize ibikomere ariko ntabwo igihe gikize ibikomere ntabwo bikira ntabwo bikira kirizi irarangira ukabyakira nyine ukumva ko ari ubwo buzima kuko ntabwo uri muri kirize ngo urimo kurira ngo amarira ahora ashoka ariko ufite agahinda ku mutima ntabwo rero cyakize kuko utari kwari kuvuga ko wakize hanyuma ukabaho ngaho ukihangana ubundi bitangira uvuga uti esha niba ari umuhungu wafashwe ku ngufu n'umugore yewe abagore ni abagome sinzashaka umugore abagore ni abagome noneho wabona umukobwa aje kwikundishwaho uyu nawe arashaka abagore ni abagome akabahunga bucece ntabivuge ariko akabahunga niyo mpamvu ubona hari nk'abahungu mwagiye mwigana adashobora kwegera abakobwa ntabwo bivuze ko yafashwe ku ngufu ariko afite igikomere kijyanye n'iby'abakobwa hanyuma rero abaye aho ngaho ageze aho ngaho nyine abonye abantu bose barimo gushaka agiye mu rusengero yumvise ijambo ry'imana baramusengera arabohotse noneho arumva yashaka n'imyaka yabaye myinshi n'umuntu utangiye kumusaba ko yakora imibonano mpuzabitsina kuko umuntu arabyumva ko yumva yashaka utangiye no kugira irungu urumva wabana n'undi muntu utangiye no kumva wenda ugize imana wabona uwo mubana mu nzu wenda imana yazaguha n'umugisha cyangwa se niyo mutanabyara ariko wenda mwanabyara cyangwa se ariko wenda ukajya n'umuryango wagutse ukagera kwa mabukwe kwa nyokobukwe baramukazi mbese nyine ukumbira ibintu byabaho urumva utangiye kwiha amarezo yatuma noneho cyacu cy'uvanga abagore n'abagome cyangwa se abagore ni babi gitangiye kugabanyuka kugabanya ubukana noneho ugatangira ukarambagiza
bigakunda ugashaka wagera mu rugo kwita ku mugore kakantu kakurimo ni ikibazo kujya mu buriri mugakora igikorwa cy'abashakanye ngo ukitwara neza nkuko bikwiye biragoye kuko kakantu kakurimo ntabwo igikomere ntaho cyagiye urumva warahohote bagufasha ku ngufu none ugiye kongera ubikore biragushimisha gute ko bwa mbere byakubabaje ko nta kansaringe wakoze nta waguhumurije nta wakuvuye igikomere kiracyari cyakindi aho waratwikiriye nkuko nyine umuntu afite nk'inkovu agashyiraho nk'akantu k'agapfuko gataya kugira ngo bitagaragara ariko iyo bakwiye agapfuko inkovu iragaragara kandi inkovu urubyana zirongera zika iyo utayitayeho irongera ikabyimba kugira igaturika nuko rero niyo mpamvu usanga mu rugo hari ibibazo byinshi biriyo ariko udashobora gukemura uko babikubwiye umuntu akaza ngo ntabwo ngo umugabo wanjye ntabwo umugore wanjye yakore igikorwa cy'abashakanye neza ntabwo ikibazo nukirebera aho ngaho muri metero ebyiri waba uri kureba hafi hari igihe usanga cyarahereye kera ipfiyo ngiyo kavuga ngo uzajya urya ibingibi uzajya unywa ibingibi uzajya ugira guteze mu ngiro utunguto ukatumubwira tukamufasha kuko turiya twose turafasha two kurya turafasha ariko ntabwo tugera hahandi ku muzi w'ikibazo ngayo nguko n'abakobwa ngo umukobwa ngo agize intinyi intinyi se ni ibintu bipfa kwizana Hari impamvu. Ubwo shaka ari hame, ntabwo yafashwe ku ngufu kuko impamvu zatera intenye ni nyinshi ko nacyo kirimo. Nacyo kirimo rwose. Kandi ntabwo ari hame ko umuntu wese yafashwe ku ngufu bizamugendekera kuko ndi kuvuga. Kuko ashobora kuba yarakize. Ashobora kuba yanyuze mu rugendo we akisha. Iyo uzi ko ufite ikibazo ubundi wishakira n'indi bisubizo. Ushobora kuba warivuje, ushobora kuba warashatse imiti rwose ukayinywa wowe ubwawe. Ukihumuriza. Ugatangira kwiganiriza uriya muntu byari byagenze gutya. Ukiganiriza. Ariko ubundi iyo byanze. Niba usanze ufite ibibazo nk'ibyo turi kuvuga byose ukeneye ubufasha yego ukeneye ubufasha niba wumva nta n'ikibazo ufite nutegereza ku cumba gira nutegereza kugera gute nabyo bizaza kuko igihe kiragera iyo wamaze guhitamo uwo mwashakanye ugahitamo utari we ntabwo mubana neza warahisemo utari we yego w'ibikomere byaguhitishijemo ugera mu rwego rw'ibikomere bikaba byinshi kuko niba ushatse adafite ibikomere mu rugo ashobora kugirira ibikomere yego n'ubuzima rega busanzwe ubwo n'ubusanzwe n'ubundi nk'ubwo nk'ubwo ibyo bikomere barakuye mu muryango wavukiyemo n'ubuzima busanzwe kuko ushobora no kuba wowe ushobora no gushaka rwose wumva wahisemo na neza nta bikomere byagusunitse ariko wagira mu guhura n'ibibazo biri current bizi aho ngaho noneho bigatuma wa muntu mubana kubanira nabi yakoze agisida cyangwa se yahuye n'ibibazo nawe yagize depression wenda nawe mu kazi ke kukubwira nabi mubaye nabi hashize umwaka mubayeho nabi ubukene bwaje abantu benshi bagira ubukene kumvikana bikanga nubwo bitari bihari imbere noneho bikaza none ibaze nimubigira wari unabisanganwa ibikomere biraza kuba ari byinshi cyane mbese murabaho umuti nakaga ubwo rero urumva ko uraza kugeraho hari abantu ujya wumva baba ngumva ngo usigaye numva ndwaye umutwe ngo umutwumereye nabi ngo ndubameze nabi ngo nsigaye numva ngo mpora naniwe umara mfite isereri kandi wareba wenda nk'indwara yaba igira ibyo bimenyetso ukumva ntayo yagiye no kwa muganga bakayibura ugenzuye neza usanga afite ibikomere nubwo atari byo hambere ariko n'ubundi ni ibikomere nubwo ari by'ubwo by'icyo gihe yego ariko rero ubwo rero mwebwe mukurikiye ndabinginze uba utarashaka kugize amahirwe umushyikigano utarashaka kugize amahirwe kuko ikiza no gukumira ibibazo aho kugira ngo uzajye kwivuza ibibazo nibyo kuko n'ubundi ntaho tuzabishikira igihe tugezemo ibibazo biraza bigatuma rwose uva mu byawe ukajya gusaba ubufasha ndetse niba utajya gusaba ubufasha nyine uzadeprima uziyahura uzadeprima uzabanira abantu nabi cyangwa uzabana n'uwo mwashakaye nabi muzicana yego buriya ntabwo abantu bicana abantu babona iyo bicanye ntabwo ari ihame ko yari asanzwe ari umwicanyi ariko abantu batumvikana mu rugo ibintu bibabaho ikintu cyose cyaba yego ubwo rero niba ubyumva utarashaka wumvise icyo ugomba gukora yego hanyuma niba waranashatse reba impamvu utumvikana n'uwo mwashakanye cyangwa se bishobora no kuba bitarageraho mutumvikana ariko hari utuntu uhora urekarama mu rugo
kwa buri munsi buri munsi dutondo wankoreye dungu tuwamaye dungu kubera iki bimeze gutya utuntu tugutera stress buri munsi uzagenzura aho twaturutse hanyuma utuntu bahora bakubwira ngo ariko kucyuhora ukora ibingi kucyo mbangamira gutya yaba nabaturanye cyangwa se n'umwashaka cyangwa se nabana bawe cyangwa se nabo muvukana nyine kucyo tubangamira muri ubu buryo kucyo meze gutya kucyo gira amahane kuki kucyo kucyo uzatekereze neza uzamenya ahantu ibyo byaturutse abantu benshi bagira amahane n'abantu bari responsable n'abantu bazi kwita ku nshingano zabo bashaka ibintu bigenda neza n'abantu abari n'abantu beza kenshi ariko urya tumva impamvu nyine umuntu ariko banga amafuti banga amafuti rero hari njye aba yarakuze ari umuntu ushinzwe byinshi wahawe inshingano nyinshi mu buzima bwe afite ibintu areberera afite ibintu abazwa uriya muntu rero yabone uri kwangiza ibintu yibaza ukuntu uri ubwenge bwawe bukora bute uri kumunaneza urashaka kumushyira muri risk hanyuma rero akagira amahane rero baba type b'abasore bajya batinya abakobwa bagira amahane ntabwo kuba agira amahane bivuze ko utamushaka ahubwo iyo muganirize muganire murebe ukuntu yamanajinga amahane kubeza kugira amahane nawe kajya kuburanira oya namuraniye byinshi urumva amahane ndabona uri nta muntu utagira amahane ahubwo bari ku bipimo bitandukanye urumva nawe uragira ndakuzi roza murewe uyu useka gutya naramubonye yageze amahane roza we narakubonye ariko reka ne kukuvuga nzakuvuma urumva ariko abantu bagira amahane akenshi ntabwo ari ibihamisha na ku ijana kuko buri wese karakteri ze cyangwa se imyitwarire ye iba ifite ahantu yaturutse yacu nibyo haba hari n'impamvu yatumye nyine wamugana kuko buri wese kuza kugira rero ntukabone kukura mukobwa agira amahane kisukura mu ngagira amahane ngo uhite ngo uvuga ngo reka mbivuyemo haba ugomba kubanza ukareba koko niba igituma agira amahane ari ikintu ukwiye guhunga niba igituma agira amahane atari ikintu ahubwo cyiza wenda mukamwaganira mukareba ko mu managinga ko n'ubu nta muntu muzahura udafite wenda utuntu n'utundi rero rwose ndabinginze niba ufite ibintu bye bikunda kukubangamira cyane ubanze urebe impamvu bikubangamira ahubwo ari wowe ko ushobora kuvuga ngo mwashakanye ngo arakugora kandi ahubwo ari wowe umugora ni wowe umuremerera kuko mu rugo habana kamere iyo myitwarire niyibana kandi iyo myitwarire niba yaravuye ku bikomere yaravuye ku buzima kuzima wakuriyemo ubwo ntabwo uri wowe yego byaraguhinde byaguhaye niba wari karoza byakugize cyaroza ubwo rero ni ikintu ugomba kurebaho ni nka costume wambaye uyivaneho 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 uzasigara umeze neza ariko ntabwo ari umuntu yikorera ku giti cye abashobora kubyikorera ni bakeya bitewe n'ibyo ari byo abandi basaba nyine kujya mu bujyanama bagafashwa yego wawu abazakenera ubujyanama kanyana arahari si ibyo hari n'abandi benshi wenda babikora ariko uwo mfite uyu munsi wo dushobora kubasha kukubwira kanyana yagufasha kandi akagufasha kwiyinjiramo indani hahandi hepfo ku buryo uri buze kuza kubasha kwimenya cyane ko dufite na timu ibyo dusanze bitari ku rwego rw'umuntu runaka wenda atari njyewe ukwiye kubikora tuba dufite undi ubikora neza akagufasha icyo mbivugiye ni uko nk'ubushyire mu kiganiro twagiranye hari abantu bagera nko muri batatu bane banyandikiye bafite ibibazo byo kwikinisha kiriya kintu nacyo rero gishobora guterwa n'ibyo bintu twavuze ibyo ubuzima umuntu yakuriyemo bikomere wakuriyemo henda banagufashe ku ngufu wenda wakoze imibonano mpuzabitsina cyane ugeze aho uravuga utereka mbihagarike ariko umubiri warabimenyereye noneho ntabwo uri bushobora uraza kwikinisha cyangwa se ufite agahinda kenshi hari abakora arabikinisha nk'ubuhungiro kuko bafite agahinda kenshi baranzwe yabaye rejete umuryango waramwanze cyangwa se nta n'umuryango afite cyangwa se arumva nta muntu umwitayeho muri ubu buzima yumva ari wenyine aribana yararushye n'indushyi mbese agakora biriya bintu nk'ubuhungiro nko kwishakira amahoro hari n'abatinya gukora imibonano mpuzabitsina bati ntazandura sida reka nirwaneho muri ubu buryo ariko umubiri wo kuko uba ukeneye kiriya kintu ubwo nyine akaba ari cyo gisubizo afata ntabwo ari igisubizo cyiza ni igisubizo kibi cyane kirimo ingaruka mbi cyane rero hari abanyandikiye bashaka ko mbafasha mbarangira uwo dukorana Dieudonné arabishoboye biriya bintu amaze gufasha abantu benshi baratinya
kubera iki nge ndabumva batinya kujyayo bumva nyine ntibisanzwe urumva nje babonye wenda hari ikintu babonaga nabafasha banyimvishemo kiriya kintu ni ikintu kibi ni ikintu utifuza ko hari umuntu amenya ko wagikoze yego ni ikintu wumva ari ibanga ryawe kandi n'icyo ubwacyo gitera gahinda n'icyitera depression umara kubikora ukumva genda karakwisha ako gahinda rero gashaka gutuma uniyahura gashaka gutuma ujya no mu bindi bintu none ukajya no mu itabi ukajya no mu nzoga ukajya no mu bindi nyine ni ikintu kibi ibikomere nyine bikomeza kwiyongera ubundi iyo yitirwanya yakirekana ngo wifuze rero dufite timu n'ibyo navugaga hari ubwo nshaka kuba mfite abantu benshi bo gufasha cyangwa se nta mwanya mfite wo kuba nagufasha cyangwa se nta bushobozi buhambaye ufite bwo kugira ngo ndabashe gufata icyo muri icyo kibazo noneho nkaba nakurangira uwo nguwo uri kumva nyine ntushaka kujyayo ni byiza ko wemera kujyayo kuko ngemba nguhaye umuntu nizeye ko ari bugufashe kandi ikindi iyo umuntu yivuze nubwo mutaza ahanga hari n'abandi benshi babafasha abakansera barahari benshi nubwo wajya ku wundi muntu ariko mujye mwivuza murangize imiti murangize amarandevu kandi n'imiti muyirangize wowe iyo uje kwivuza nk'ubu ndabivuze ndabivunduye ni ibintu byari byituje bikomeye byari bituje mbikozemo ubu bagiye kurara tekereza si ubu ngubu mana yanjye nanjye ni uku byagenze bishyuye avuga ati none reka nteye ntambwe ndebe uko nakwivuza twabona nanjye ndari byo birimo bigiye kunsenyera ibintu nk'ibyo agiye kwivuza rimwe ajeyo yumve ntakize ntabwo ibikomere bikira nk'uko umuntu abona ahantu humye hari ivumba gasuka y'amazi gatari ibyondo oya ni gake gake n'urugendo kandi umuntu yivuza kuko abishaka kuri wivuje utabishaka na marariya ntiyakira kuko n'imiti n'uyinywa urumva hanyuma ukaza ukabona ntukize inshuro ya kabiri ukabona ntukize ugahita ubireka nyamara bya bintu wabikozemo warabikoroze none ubu uraza kumenya n'abikurushaho icyiza rero ni ukujya kwivuza amarandevu baguha ukayemera kandi ibyo usabwa byose ukabikora niba usabwa kurya ibingibi niba usabwa guhagarika ibingibi niba usabwa kunywa ino miti byose ukabikora izi ni indwara nk'izisanzwe ariko nuko zo zitagaragara akenshi ntabwo zituryamisha iyo bigeze abikuryamisha uba ugeze kure cyane ese ahubwo wamuganikanya wenda turimo tugana no ku musozi ibi bikomere urimo kuvuga wowe hari ahantu ugeze ubibona mu rugo wowe ku giti cyawe apanurwa abandi wowe nkawe wenda uruvuga uti wenda nanjye iki gikomere wenda nakimenya ngeze mu rugo cyangwa se wenda iki kintu nakimenya ngeze mu rugo wenda iyo ntaza kuza kukimenya mbere byari kunge nanjye iyo ntaza kumenya ubwenge wenda ngo mbe narasomye cyangwa mbe naraganiriye n'abantu runaka wenda nanjye iki kintu cyari no kunkoraho mu rugo rwanjye akantu sinavuga ko akantu ntarinzi ibintu byinshi njye njya gushaka nabanje kwigana na Diedone twagana ibintu byinshi cyane sinze naho twabivanaga nyine natekereje ku rugo cyane mera nk'ururimo ntararugeramo nkajya ndeba ibintu bishobora kuzangura iki n'iki byose bikomeye nari naragize nta muntu utagize bikomeye mu buzima bwe wenda bishobora kuba byoroheje ariko ubu warabigize noneho twaganira ibintu byinshi cyane nkabwira ibi ngubu uzabigenza gute akambwira wowe se ibi ngubu uzabitubamo akambwira byose byose ariko ntabwo nyine ntabwo nari nzi ko kuba hari ubuzima nabayemo nyine ndi bucura iwacu ngende bucura sawa bucu rero nyine hari ukuntu papa yamfataga yego yamfataga neza akabucura ntabwo nta nubwo byari cyane kuko abantu ba kera ntabwo barazi gutanga affection cyane pe ariko nyine uko bakwitaho kose iyo ukuze hari utuntu usubiza inyuma ngewe wacu nubwo amenyeye kukivugira kuri social media nka gutya papa ikintu cyose nyine yaryaga yaransigiraga urumva ikintu cyose uhinda tuvuge niba ariye nk'ibirayi mfite ururayi runini akarunsigira urumva tutasangiye njye nariye wenda ariko akunda umubyeyi aje nyuma akajya kurya akansigira cyangwa se mvuye ku ishuri iyo twageraga mu rugo akenshi bakundaga guteka inyama wenda ntibaziteka uwo munsi muri iyo minsi bakaziteka noneho akampitiramo inyama nziza iziri ku isahani nyine agahitamo inziza akaba turi kurya dusangira n'abavandimwe agahitamo amagara ngo ninze nyifate ngo kandi ubwo yabaga yabanje kuvuga ngo muze guteka inyama ngo kanyana ngo ntabwo ziherutse ako kantu ntabwo ukumva nyine igihe biri kuba wumva ari bisa nawe wumva nyine nawe ukeneye kwitabwaho nk'umuntu uvuye ku ishuri iyo umuntu avuye muri enteye n'abana baza batese muzateka ibi muteka ibi iyo uzi ko nyine wenda aho uri hari ibyahaboneka
muzangurira ibi nzasanga hari ibi iki niki ubwo rero nakavuga ibyo ngibi cyo kwintaga ruko nakundaga inyama ariko abantu bakera mbabona inyama ariko nubazuba cyane noneho akavuga ngo muze guteka inyama kanyana ntagaze heruka ubwo nyine bakaziteka akaza kunda inyama nziza kwebwe nta nubwo twakataga utunyama nkutu ngutu ngaduka tubu zabaga rero Nini, akayihitamo muze ari kurya hanyuma akampamagara akayima nyine numva nibyo ngibyo ariko n'abavandimwe twasangiraga baransigiraga niba turi gusangira n'umuvandimwe ku isahani nyine ntabwo byajyaga ntabwo byashiragaho ninjye agomba kuyumara nashaka sigo tuvugane niba ari nk'ibirayi turi kurya wenda sigaho akarayi kamwe nyine ni ibintu numvaga aribwo buzima bubaho niko nyine numvaga bigenda nk'uko nyine igihe cyose uri kumwe n'umwana nubwo yaba atari n'uwawe niyo nubwo atari umuvandimwe ibyo byose ubuze ko ugomba kumurengera kurusha uko ari bukurengera iyo uhuye n'umwana mu nzira umugirira impuhwe kurusha uko akugirira impuhwe nyine numvaga umutoya agomba nyine kwitabwaho n'umukuru yego kuko nyine nibwo buzima nibwo buzima akuriyemo yewe we hano nuko nyine ndashaka nsanga diye dore ntabyazi ko kandi bucura ese ubundi bucura washatse abaho rumba mese bucura washatse abaho ikibazo ntabwo ari ikibazo cyari wowe I know njye numvaga n'ubundi nashatse numva kuko urumva nyine ntabwo abantu bigeze bumva reba nataye yanjye n'iki ntabwo abantu bigeze bumva wenda bangiriye icyizere cyane ngo bambone ndi umugabo uburyo babonaga nshimishije cyangwa se nsekeje cyangwa se ndi umuntu sinagutera ubwoba simeze nk'aba bakobwa bakuru wenda afite imyaka myinshi mbese bumvaga ndi umwana buri gihe nk'iwacu babonaga buri gihe n'ubundi kandi umutahora ari umwana umva bucura abantu bose baramufata nk'umwana n'ubundi ndi umwana nyine mu rugo urumva n'ubundi ndi umwana ubwo nabambona nko ku ishuri ibyo nabaga ndimo utuntu wenda nabaga nkora udusuye nabaga mbatera mvuga afite amatsiko umuntu wazanyire ku mugabo uzagushaka nyine numvaga abantu wagira ngo bashaka kuzareba wagira ngo ntibanyizeye cyangwa se wasanga wenda banyizeye cyane ariko numvaga ntaza hano hangenda reka rero nshake nyine kandi dede ntitwakundaga gusangirira ku isahani mbona ntansigiye mbitekerezaho ubu ntabwo wenda ari kunsigira ntabyo namubwiye cyatasigera namenyereye ko nisangira n'umuntu kandi baze ko n'ukuri erega ntabwo ari ubwana cyangwa ubutesi nagira ngo mbabwire ko ibintu ndi kuvuga abantu benshi nubwo ubuzima babamo tubabazwa n'ibintu bitakaye bitubabaza kuko ari byo twakuriyemo kandi abo tubana mu by'ukuri bararenga urumva njye nta nubwo ntekereza ko ari ikintu kitagombye kuba kikubabaza ngira ngo hari byagombye kuba bikubabaza ariko wenda ukabivuga cyangwa se ubundi nyine ukavuga uko wakuze kugira ngo bamenye n'uko bari bugutware aho kugira ngo ubabare kuko nanone ufite uburenganzira bwo kubaho ubwo buzima nyine uburenganzira se wowe uri umugore nta mugabo ujya mu nkono ni wowe ujya mu nkono mwaruye ku isahani mwe mugiye gusangira nyine wowe wamenyere se ko bagusigira si ibintu biri se uri umugore cyangwa uri umwana uri umugore mbese baragusigira nawe usigira umwana baragusigira basigire n'abana biragenda bite oke abigukoreye nta kintu bitwaye urumva ubundi kuri gusangira n'umuntu kanamusigira nta n'ikintu bitwaye nta kintu bitwaye hari n'ukuntu bigaragara neza ni na byiza abaye yarabitojwe ariko atanabikoze ko muri gusangira kandi ko n'ibindi bihari ushobora kujya gusana ibindi ukirira ubwo natagusigira se biraba ari ikibazo nta n'ubwo yagucuze urumva gucura nabyo ni ikintu ntabwo yagucuze ntabwo yakwanze ni mwana kurari ntabwo yakwanze ngo arebe yuko ariko kuko wamenyereje kandi buriya washatse bya bucura n'imfura ntabwo biba bihari mbese we ko ari imfura bagasanza n'amategeko y'imfura none se ubwo nanzana urabona abana b'imfura bakunda kuba bari responsable bakita ko barumuna babo bakayobora kora ibi ngibi bigira gutya aba yanaguhana umwana w'imfura wanyu aba yanaguhana mbese ugazampana ngo ni uko ari imfura none se ko atazampana kuko ari imfura nubwo ari imfura kuki njyewe agomba kunetesha nka bucu kandi ndi umugore urumva ndashaka kumenya igihe waje kumenyera yuko utagomba kwitetesha nyine igihe waje kumenyera yuko ari biri normal ntabwo ari kera ntabwo ari kera rega umunsi ku munsi tugenda twiga wahise se ubyiyadaputa mu buryo bworoshye byarambabaje byarambabaje
ariko nyine sinabajwe n'icyo mu byukuri nese ubundi iyo bataguhaye affection nyine urababara ariko kwataguhaye ubundi Se birakwica ubundi ahako birakwica mu maranga mutima birakwica mu maranga mutima ariko kandi maranga mutima nje numva yakomeye uza kureba ugasanga ya maranga mutima waruye cyane mu mwanya utari nuwayo uyabonye sava ariko uyabonye sava ariko utanayabonye ntago byagutera igikomere nibyo nitekereje nyine nsanga ibintu utantera igikomere kandi ntabwo nabimusabye warabimubwiye yabwira ngo yumbwira naye mubwiye nyuma mu buryo butanasobanutse kuko ne namaze kwikonsora urumva niba mpura n'abantu bafite ibibazo bituma nanjye ntekereza ku bibazo by'umuryango byinshi nanjye nkanirebaho bimwe binashyira bitabaye bikomeye menya nyine kubikumira hakiri kare icyo nakabaye narakoze nagomba kubimusaba ubishatse uzi ko bacu bajyaga bansiye nawe uzawe nsigira akansigira ariko hari nubwo nigeze kubimubwira da mu bihe bya mbere ya covid gatoya narayimubwiye arabyumva ntabwo umuntu aba akwanga ntabwo umuntu aba akwanga kuba atabikoze ahubwo ntaba yabitekereje ko nyine ntabwo bimurimo kandi ntiyagucuze ngo uraza kubura ibyo ufata wowe nta burenganzira yakwimye nyine ntashyibaze yuko mu by'ukuri ibyo bintu ari byo bintu wamenyereje ku buzima bwawe bwose ntabyazi urumva narayimubwiye ndavuga ese ubwo kutansigiye urumva nuko ntabwo nabitekereje nuko nyine atangira kwenda yikosora ariko ubu baragusigira aya narengize ngo ubwo byaroje ntabwo nyine hari ibintu biba bitari kuri urwo rwego nawe ukumva nta nubwo ubishaka ndetse nk'ubu ngubu akenshi abantu nta nubwo barira rimwe ikindi gihe usanga buri wese arimo kurya ukwe wenda bitewe n'ibyo akunda kurya wenda hari ibintu arya wenda hari isosi arya wenda wowe ntabwo uyishaka ugasanga ntimuri busangire ku isahani imwe ndetse aragusigira mu gisorori se sasa nyine ugasanga ari ibintu bishobora kubabaza bitaka binakubabaza ariko nakubwira ko ubuzima umuntu aba yarakuriyemo ni ikibazo kabisa iyo utigenzuye usanga bigusenye ibaze nk'ubwo ukuntu nawe numvaga ndakaye se kujya atansigiye se kuki ariko nibuka ko nta nubwo ndi wacereka ndi wanjye sindi iwacu ariko urumva ibyo bintu kugira ngo umuntu ajye kubitekereza kandi bisaba izindi mbaraga nyinshi nyine n'uwo mubabaro byaguteye umuntu waba wese akora ibintu bibi bituma witwara nabi ukavuga nabi wenda akazi ukakica gusa ntuburi gusenyera urugo ahubwo yego kandi ariwe bikomere rero bisengera ubwo rero yaza yasanga warakaye wenda wabaye iki kuko ariwe warakariye kandi ntabizi ko wamurakariye ukamubwiye nabi ugasanga nawe ntakomeye nawe akaba akubwiye nabi mukaje ni ibibazo byinshi rero icyo kintu nyine nakibonye mu gihe gishize rwose nayitekereje ndavuga imana we ariko nyine habaye n'utundi twinshi wenda umuntu ataribona avuge cyangwa se udashaka no kuvuga cyangwa se wafashe n'umwanzuro utaranashaka kuvuga uti ariko utu tuntu two reka reka wenda ni ibyo mu bukobwa wenda ni ibyo mu bwana cyangwa se wagize n'amahirwe nkange nagize amahirwe mbanza kwibana nta kibazo nari mfite ugende ibyo abagore bavuga ngo mva ngo ubuse ngo ntabwo yantemberanye gutembera ni byiza sibyo ngira imana ngiye kubwira nabikunda ngiye abashaka wenda ko utembera ariko niyo atabikora ngiye ntacyo byabintwe kuko naribanye nabonye umwanya wo kubikora umwanya wo kubikora uhagije rero bya bikomere cyo nakubwiraga abenshi bituma banihuta bakajya gushaka batariha bya bindi bumva bakeneye bibwira ko bagiye kubisanga mu bo bashatse ukumva umuhungu ntiyagize mama we abonye umukobwa ngo azamubera mama we ugahita umubona kuko mwakundanye utereka mushaka azambere mama azambera byose ntabyo azakubera nta mugire imana azakubera umugore mwiza kandi ibyo nabyo byarabuze biri hake abagore mubona mu muhanda n'abagabo mubona mu muhanda abahiriwe abagore bababereye beza abagabo bababereye beza abandi bose barimo kuruha barimo kuruha bubaka bisenyuka bubaka nka kwa kundi uba uri mu nzu umuyaga ugahuha amabati akeguka ukajya guteraho imisumari ejo imvura yagwa igahomoka ukongera ukajya ni ibyo ngibyo bahoramo mu gihe hari abandi bari mu nzu uretse gusigamo uturange gushaka indabo bashyiramo nyine ibintu bihagera heza cyane ariko atari ugusana rero bamwe barimo gusanasana abandi abahiriwe nibo bari kugenda bashyiramo udutako bahahumuza bakoropa bagira bate ariko abandi birenda kugwa yego rero mw'abantu mwe ubuzima mwakuriyemo ntabwo ari ngombwa ngo bube bwarakubabaje noneho ndi kuvuga icyo cyane cya bucura babucura benshi ntabwo barirwana ababyeyi babo kandi ntabwo baba babanga kandi baba banariye kubera iki iyo umuntu yabyaye abana batandatu barindwi
akarera umwana wa mbere aramurera we akamuha byose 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 akamutoza byose n'uturimo twose hanyuma n'ukuriye cyewe ndakagerageza abandi rero barirwana bakubaho gose mukuru wa yakurera ati umukuru wawe w'imyaka 10 arakurera ufite imyaka 5 yakurera gute ubwo urafata duke mutwo mama wawe yagutoje cyangwa se papa yagutoje ubucura we rero ahera mu byo wenda agize imana baramutetesha akwiye n'igihe batamutetesha ntabwo abacura bose bateta ugasanga arimo kurerwa nabo bose nabo bose ugasanga nta nubwo azi uburere bw'ababyeyi kandi barahari yego ubwo buzima wakuriyemo ni bumeze gutyo hari ubwo umusore azakwibeshyaho cyangwa se umuhungu umukobwa akakwibeshyaho ngo buri ubwo ufite ababyeyi beza bakureze neza barakureze se ahubwo arababonye kandi koko abantu bajya babyibeshya ibyo bintu by'imiryango ngo buriya ngo umuryango ngo bashaka mu muryango yego ubwo rero umuntu akakwibeshyaho kubera ko abona mama wawe ameze gutya papa ameze gutya ugasanga wowe noneho twaranakuze twagiye tujya mu mashuri ibyo bintu byakoraga cyane cyane nawe biracyakora bifite n'agaciro kuko ababyeyi bayahari ukuntu mama ufite ibyo muhuriraho byinshi ariko twagiye no ku ishuri twagiye kuba ahantu hatandukanye uvuka mu majyepfo ukaba uri muri Kigali ukahigira utuntu twinshi kuko abanyakigali babaho cyangwa se ukaba uba n'ahandi hantu wize mu babikira wize mu bafurere wagiye kwiga mu mahanga se umuntu agiye kwiga mu mahanga ameze nk'uwize mu Rwanda ntibishoboka hari ukundi kuntu ameze rero ibyo byose ni ibintu biza bikajya ku muntu ku buryo utari buvuga ngo ubwo yavutse kuri bariya babyeyi ngo buramize gutyo biragusaba ko muganira mutegura urugo mutekereze n'indangagaciro mushaka mu rugo rwanyu murebe niba muzifite niba zidahari mutekereze uko muzazikreya uko muzazirema urugo nyine ni urwanyu yego abamaze kubaka bo rero biba bigoye kuko iyo mwamaze guhura n'ibibazo biragoye guhongera gusubira inyuma ngo mwongere mutangiye bisaba ko babafasha kandi mu bantu bose batugana iyo umugabo aje umugore ntaza iyo umugore aje umugabo ntaza iyo ugize imana bombi baraza aba bagifite amahirwe yo kubaka rugakomera ariko uwandi waje yihishe ngo ntabwo nshaka akamenya ko naje sinshaka akamenya iki n'iki amahirwe yo kubaka aba ari make kereka iyo ugize imana ugasanga wenda ari wowe wari ufite ikibazo ari we ufite ikibazo ndibaza uwaje ari ufite ikibazo ari byo byose nyine uwaje afite ikibazo ari ufite ikibazo nibwo tumufasha rwose akagenda agahita bigitangaza mu rugo bati byagenze bite mwuka bera ku yakubanuke kanya bahe nimero zawe kugira ngo bazabone wenda n'ibindi byinshi tutavugira aha ngaha n'amasaha n'iki muzahamagare kanyana kugira ngo abori hantu heza mushaka ku kubonera nimero zanjye ni 081 81 81 77 67 hanyuma uretse kuba wenda waza kugisha inama y'ibibazo ufite mu rugo bijyanye wenda n'uko ubanye n'umwashakanye bijyanye n'uko kurera abana biri kukugora ariko dutanga n'inyigisho z'abitegura kurushinga inyigisho dutanga n'ahandi hantu ziri ibi ntabwo ari ukwamamaza uhaje n'ubimenya kandi n'utahaje nyine azaza kugisha inama nyuma byagoranye ariko nta muntu twaha inyigisho zacu kubuseka nta muntu twaha inyigisho zacu ni ukuri ngo nagera mu rugo bimucanga nk'uko mbona bijya bicanga abantu ntabwo ibibazo bizabura kuko nyine biranavuka bitari bihari ariko ugenda rwose inzira yawe imeze neza waharuye inzira neza kandi ufite fondasiyo nziza uba wizeye ko n'inzira ishobora gukomera ibindi nyine biba bisigaye ari ibindi ariko fondasiyo idakomeye yo niyo wakubakisha amabati ameze gute niyo washyiraho amatafari ameze gute n'ubundi azagwa bizarigita yego rero nibyo ngibyo kandi dufasha abantu batandukanye kandi tugufasha kuko uje ubishaka uje ubishaka ubona igisubizo hanyuma ikintu uko duhurira n'abantu yaba uje kutureba physically cyangwa se waba uduhamaga kuri telefone yaba abari hanze bumvika ntibazaza mu Rwanda ngo duhure byaba ari kera wenda bitewe na gahunda zabo dushobora no gukora kuri telefone tureba amasaha nyine abanogeye abaza kutureba nabo nuko dukorera hano mu mujyi wa Kigali muri Norsken ahahoze Ecole Belge hanyuma rero ukabanza ugasaba appointment kuko ushobora kumpamagara uti ndahageze ukambura kandi impari bitewe n'uko ibibazo nk'ibi tuba turi kuvuganaho iyo umuntu turi kumwe ntabwo nakwitaba telefone ngo ngiye kuvugana n'undi ntabwo byashoboka kuko ni umuntu ukeneye umwanya akeneye kuruhuka akeneye kurira akeneye ibintu nk'ibyo ngibyo murakoze
urakoze cyane nawe Kanya. Nta bindi bindi byinshi turi buvuge uretse gushimira Kanyana. Ndabizi neza ko ikiganiro cyane tugikurikira hari icyo tuzakuramo, hari icyo tuzunguka bishobora kudufasha mu kubaka ingo zacu. Kuko icyo impamvu yo kuvuga kuri ibi bikomere n'ibiki n'ibiki ni isenyuka ry'ingo tugenda twumva rya buri munsi buri munsi buri munsi. Wa mugani tukajya twumva ibintu bimwe na bimwe bihora abantu batubwira ko ari byo byatumye urugo rusenyuka, ariko wa mugani hari ibindi bindi birimo indani twe tutazi. Kandi wenda iyo umuntu yari kuza kubyitaho wenda ari guhitamo neza bigatuma n'urugo rwawe rubuze kuza kuba rwiza kuruta uko wenda rwaba rumeze. Wenda nguciye mu ijambo uje tugana nko wenda nk'utarashyingirwa nk'abaje nyine mu nyigisho cyangwa mu nyisho z'umubano bitegura kurushinga bakaza. Bo urumva ibintu navuze ni byinshi nubwo wakumva hari ubuzima wabayemo kwisesengura neza ngo ubyumve neza ntabwo navuze ingaruka zigera kuri buri muntu wese kuko urumva navuze ibintu byinshi tugufasha kumenya nyine ibyo bintu waciyemo bikomere wagize n'ingaruka zikuri imbere tukagufasha kuzikumira ibikomere wagize nabyo nyine tukagufasha kubikira hari ugukumira ingaruka zishobora kuzakubaho kandi igihe nta n'ibikomere barabigiriyemo wenda bite nimaranyuze mu buzima wenda banyarabakene hari igihe utarakomeretse ngo byitwe igikomere ariko ubuzima waciyemo bwaguhaye informasiyo ko ibintu bimeze gutya ko ugomba kwitwara gutya tugufasha rero guhangana n'ingaruka urimo tukagufasha no gukumira ingaruka zishobora kuzakugeraho. Yego. Rero noneho nk'iyo utarashaka urumva biba ari byiza noneho tugufasha kureba neza koko niba ko kutibeshya. Hanyuma tukagufasha no kumenya uko uzitwara mu rugo uko muzitwaranaho kuko noneho mwaba mwaje kwiga muri couple ni byiza noneho kuko tubabwirira hamwe ntabwo uzenda ngo utungure mugenzi wawe kandi burya kubana n'umuntu urumva tugendanye uzi ko nasitaye uranyihanganira birakorohera ukanamfasha ubuze imiti uri bumbe ubuze uko uri bubigenze ubuze ibyo uri bumbwire ubuze icyo uri bunkorere. Rero cyane cyane abantu baza batarashaka bafite amahirwe ko ibintu bibagirira umumaro cyane n'abashatsi birabafasha kuko bibafasha gukumira ibibazo bari guhura nabyo uyu munsi ariko n'abatarashaka bibafasha gukumira mu gihe abashakanye bo bibafasha gukemura. Rero aho kugira ngo uzajye gukemura ibibazo wabikumira. Yego. Wakoze cyane Kanya, Imana iguhe umugisha kandi umwanya wa waduhaye ntabwo ari uw'ubusa, ni ukuri turagushimiye. Mwakoze cyane namwe twari kumwe muri iki kiganiro. Imana ikomeze ibarinde, ibahe umugisha kandi ikomeze kwagura no guha umugisha ingo zanyu abazirimo n'abarimo baritegura kuzijyamo. Mwese Nyagasani akomeze azihe umugisha atume mumera gutya. Mumera gutya. Bye. Bye.